mwebwe bijyane hejuru wowe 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 ntabwo umuntu ya nta muntu hahira undi niba yaragwishumara niba sazagenda be yagwisha kananike arazagura hanga ngo ahisunge yazaba he yaba mwijuru se no kubutaka ugurumva nabwa babwimwe uyu muntu arenganurwe iki rero uya mugore ni mitwa besha ira mitwe ni yabesha na manyanga bakoze n'umugore n'uwitwa umutekano Oscar ni mitwe watetse gusa kwa ngo bahamwambure je na musabira mwamuhi ibintu bye cyangwa se byantanyana wenda wenda koko ngo niba yigira yigira kare hakajya he niba se nazana byo mu mutara by'umugabo we n'abanga bose basature bagabane inyandiko mvugo y'ubugure handise kamari kwani chesti ahubwo na abaturanyi babarayagwiza dansira bakomeje kugaragaza akababaro batewe no kubona kurwa mu isambu ye yaruhiye kubyo bita maherere bagasaba ko yahabwa ubutabera agasubizwa ibye ngo kuko abayeho asembera nyamara yaratuye zigira nyirazo spirit wagurishije dansira nawe atangaza ko yatunguwe no kumva ko isambu yanditsweho undi muntu nyamara kabatamuzi mwigurwa ryayo ni nge twahaguse 2007 aho nahawe na data nshaka umukiriya mbyira se rushu cyese kiyeri numara mubuye nshakira umukiriya wanyinya akabanda bene banyu anzaniro cyo acara hareba arahashima aragenda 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 nte mukiriya byagenze gute ko bandi banyu se gito tubananyishyiza umuntu ukiriya wawe ko atarimo kuza ati hangana yagiye kugurisha kananike wabo nabazaze akugurire twabuze mu kwa 11 muri mu tariki nibwo twaguse ndazanishyura abantu ndasabaga amafaranga yahawe n'uyu yahize mu iwabo byarambabaje ahubwo none se kari kose yari ntayaje kugereka amafaranga uyu niwe wagiye arayahiga kamari ntigeze aza kugereka ahubwo ngiyewe nasanze ahubwo babantu hepfa nta bindi nzi uyu niwe wahiguriye ahagura amafaranga ye nabwo ngo nahoraga kuri serushoki kuba yari umukiriya wanjye undangira niwe wanzaniye uyu nguyu amafaranga apfa mu 8 ngo yarambyiraga ati ihangana nawe nakantu yagiye kugurisha dansira atangaza ko atiyumvishije ukuntu yatsinzwe n'urubanza mu nteko y'abaturage bikemezwa n'ubuyobozi nyuma akaza gutungurwa no kubona umucamanza amubwira ko azaza kurangiza urubanza nyamara ataraburanye ndetse kandi abaturanyi bazi uko yaruye aha hantu bagatangaza ko icyaga kwiyaruka ahabwa ubutabera agasubizwa ibye tutararangiza n'ikiriyo numva umugore aje kundega umugore turaburana mu kagari Ezegitifu avuga ko abaza abaturage baramusobanura hari hateraniye imidugudu ingahe umugore ndamutsinda twaherukaniye aho nagiye kumva numva ngo bagiye kundega mu rwego mu rukiko rwisumbuye rw'imuhanga banza mbona umuhesha nkiko umwuga aje kurangiza urubanza hano aza kunteguza ko ngomba azaza kurangiza urubanza namubwira se umuntu arangiza urubanza umuntu atararuburanye ubwo nuko bimeze ngitegeko niko ari barimeze ntabyakirihe gutyo aratubabaje nk'abaturage kubona baza mu masaha y'ineza manywa bagafata ibintu bakabinaga hanze icyo gimvura yamunyagire hano muri iyi mbuga iminsi ibiri arara hangaha umuntu uze muri burende rwose ikintu cyambabaje cyane kuri uyu mubyeyi njya nibuka baza gusohora ibintu bye bajugunya ibintu byose bajugunya hanze njye nari mpahagaze ariko kwere kuntu nabonye nta burenganzira bw'umuntu buri kubahirizwa navuze ni hano hantu yewe nshobora kuvuga nabi narababaye pe ndagenda nuko ndavuga nti hano hantu mpagumye navuga nabi ubwo rero njyewe ndasabaga ko dansira bamuha ubutaka bwe bamusubiza ibyo kuko rwose byaratubabaje twumva ngo mukibaye ngo yaje guteza isambu ngo arashaka gutwara isambu ngo dansira bakamwirukana njyewe rwose ndumva dansira yasubizwa ibintu bye nta yandi munanize nyine birambabaza nyine kuko nta kundi byagenda biratubabaza cyane twabuze uko twabigira ariko rero ikintu tuvuga nuko nyine yarenganurwa rwose buriya nawe yararenganye cyane natwe rwose ubu ngubu byaratubabaje ntago byadushimishije Samuel Sebahima umuhungu wa dansira kwa nyina wabo ari nawe umufasha kuri batangaza ko bagiye bagorwa cyane n'inyandiko zagiye zihimbirwa mu kagari hagasinyirwa abantu mu mazina yabo aho nko ku nyandiko ya acte de notarier yagombaga gusinywaho n'abahana imbibi n'isambu yari iri mu rubanza kugira ngo hemezwe nyir'umutungo gusa abantu babiri basinyeho umwe witwa Dr. Bararutanga Celeste akaba yarabihakanye avuga ko iyo nyandiko atayiza atigeza nayisinyaho ndetse atanga niba ari uwiriho fotokopiye y'indangamuntu isi
yasinye ho abihakana naho witwa Sibomana Pierre ngo yari umupagasi wakoraga ahantu ubu bakaba batazirengero rye akaba ari ho bahera bavuga ko uyu witwa Mukashe Major Jete byose ari we wari ubiri inyuma akoreshwa na Kamari Jacques wari ukeneye kujya kuri iyi mitungo. Ku murongo wa telefone twagerageje kuvugana na Mukashe Major Jete ukomeza kugarukaho cyane nka nyirabayazana w'iki kibazo yadutangarije ko atari ukwiriye kubibazwa kuko atabikoraga wenyine bigomba kubazwa komite y'ubutaka. Iyi nkuru BTN TV kabizakomeza kuyikurikirana kugira ngo imenye iherezo ryayo. Mu karere ka Kamonyi ku bwa BTN TV ndi barushimwe bihoye iki Kevin Christian. Abatunanije mu buzima bihoye iki? Muri mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu Semigabo Janvier nizere ko manywa yakugezeho ibintu bimeze neza cyane ukomeza kubwe neza uyu mwanya w'ikiganiro ibivugwa mu cyumweru tutari 21 ukwezi ni ukwa gatandatu umwaka w'undi wawe w'undi 2020 umwaka mutindi umwaka utazibagirana mu mitwe y'abantu ariko ukaba n'umwaka mwiza kuri bamwe none se nka General Evariste mu Burundi n'umwaka mwiza ararahiye kuyobora igihugu eh n'ukubera mubi ntabwo abandi babera mubi so twabagiye impamvu tutangije inkuru ni ukugira ngo mutange mubone ko twamaze kwinjira mu kiganiro nyirizina turaza kuvuga ku bijyanye n'imikirize y'imanza cyangwa se gushyira mu bikorwa irangirwa ry'imanza aho abaturage bakomeje gutunga agatoki Celeste uribuka inkuru twigeze gukora y'umugabo wavuze ko ya mu rukiko rw'ubucuruzi iki kibazo cyarahagaragaye banasaba kunya kwa perezida wa Repubulika ngo yatabara bwangu. Iki kibazo kiragaragaye mu majyepfo y'u Rwanda mu karere ka Kamonyi aho umuturage yaje kurangirizwa urubanza atigeze aburana. Amakuru ahari wari umunyamabanga nshingwabikorwa wa kariya kagari arya na kai kagari mu kagari niwe muregese ahubwo icyo kiri mu karere ka Kamonyi na kagari inkuru baze kuyitugaruramo yakurikiranwe na Bihoyiki Christian Kevin Bihoyiki ni mugenzi wacu hano kuri BTN ariko banza usuze n'abadukurikiye ariko n'abasuhuje rwose mu kivandimwe amajyepfo amajyaruguru iburasirazuba iburengera bwaryo abari hano mu mujyi wa Kigali abadukurikiye muri ku migabane itandukanye bavandimwe mu Burundi mukomeze mwishimire intsinzi ya perezida wanyu mwatoye mukamuhundagaza amajwi tunabarakomeza kandi kuvuga ko kuri ubu ngubu mudukurikira kuri Canal Plus kuri Star Time no kuri Free to Air mushobora Free to Air ni bisanzwe hanyuma kuri Canal Plus mudukurikira kuri 1388 hanyuma kuri Star Time mudukurikira ku 106 hanyuma kuri satellite mukadukurikira kuri chaîne ya 782 hakagira rero n'indi mwihariko w'abarundi buri bafite uburyo badukurikira nabo kuri Star Times ejo nari ndi hafi ya Ngozi hariya ndeba uko byifashe nongeye kuri mu ruvandimwe rwa rera Sashibe ntabwo bya kaminuza butare kuzimana ku mutwe urajanjagurika ariko ni mwana izamworoshya aya ntabwo aravuga ariko muri komavuyo ariko namanukiye ari kugira ngo kureba burya njye amanuka nkahita ntera akajisho ku Burundi hakurya hari bari yo kwajya kwigendera nguru nziza buryo urarya mu Rwanda urabona najya ku gasozi hejuru nkareba hejuru ntihari bimeze biti so ngari uko rero bibye turaza kuba twibandaho turaza kureba ku kibazo cy'abakozi bakoreraga sosiyete y'ubwubatsi yaroko bambuke banirukanwa mu buryo bunyuranyije n'amategeko ibyo babagombaga kubaha ntabyo babahaye none ikintu gishenguye umutima ni ukubona hari abakoreye impanuka mu kazi harimo uwacitse ikiganza arirukanwe nta merekeza ahawe nta nubwo ahawe ubwishyu bwo kuba yaragiriye impanuka muri aka kazi. Aha ngaha turaza kwibaza ku bijyanye n'ibisosiyete dufata nk'aho ari bya rutura bigatsikamira bakoresha bakabaye babitaho mu gitondo cyo kuri iki cyumweru ubwo abanyeroro nicyo navuga bakoze nicyo nakwita agahomera munwa nicyo nakwita ko umugani w'abaturage ari igikorwa cya kinyamaswa nicyo navuga kitarimo umuntu habe na buke bafashe umuzunguzayi Nyabugogo baramwirukankana amenya imbuto yacuruzaga uwari ugiye guhaha arazimutoragurira abanyerondo bahindukira nabo uri kuzitoragura baramukubita bamushyira mu modoka y'irondo y'umurenge wa Muhima baza bamukubita bamusiga hano hepfo y'ibitaro bya Muhima ahantu hari akarima gahinzemo ibigori murahareba bamujugunya aho barigendera ariko abaturage
baganire na BTN bahamije ko yazamwe n'abanyerondo bari mu modoka y'isuku n'umutekano y'umurenge wa Muhima kandi imodoka igurwa n'abaturage. So habatimbe rero ndi kumwe na Celestin nawe ushamaboko no umunyamakuru mugenzi waje kandi n'umunyamakuru dufatanye iki kiganiro cy'ubusesenguzi. Eke mwene sira cyagirisha. Jonathan ya umusaza umaze mu mwoga gihe. Utari kacere. Itangaza makuru rimaze mu gihe yabanje kuba diregiteri w'ikigo cy'amashuri yeye. Oya ni kamembe. Ikamembe yese. Ikamembe. Akajya hembe ibigori. Urumva? Nyuma za kuvuga ati ndure zimbu yamo ndaza no kukubaza kubijya inemeje. Yabo Celestin. Celestin yabaye igitifu akagari mu muri za Matyazo. Arangije Celestin abona ko inzego z'ibanze n'abashinzwe ati wapi. Abaraje. Aza mu itangaza makuru abimerita araza kora byinshi cyane. Celestin rwose umusaruro amaze gutanga itangaza makuru. Yako. Twayoboye henshi. Nubu turiyobora kandi. Nubu tuyobora ubwenge bwacu dufatanije nabwo bukora. Ahagarariye urugaga rw'abanyamakuru ba hagira abamamaza. Yitwa IMC, Atandi Media for Change. For Change. Umuryango w'abanyamakuru n'abahanzi bagamije iterambere ariko ry'imibereho myiza y'abaturage mu Rwanda. Akaba ari n'umwanditsi mukuru w'ikinyamakuru cyitwa Intwari. Intwari. Ubwo ni umwanditsi mukuru cyangwa witwa Clément ni umwanditsi mukuru? Clément ni umwanditsi mukuru, uyu nguyu ni... ariko afitemo ubuyobozi nawe. Afitemo ubuyobozi. Ikinyamakuru nacyo muri iyi minsi kimeze neza cyane. Abana kandi mu gihe online muragisanga, kimeze neza. Intwari. Intwari.rw. Intwari.rw. Niho hantu nabonye inkuru yandikwa nari nayigeraho. Nazo zimwe zirimo zirihutisasano kisasano ahubwo ngewe ndashaka gukoresha strategy bakoresha mu kugera ku nkuru kuko nsigaye ngera ku nkuru ngasanga bamaze kuyanga ariko nawe uragenda ejo narindi navuye ihuye cahantu bita muganiriza umuntu nkuru muzakurikirana ibintu by'akamaramaza wa mugani w'abaturanyi baho b'u Burundi none ngeze hantu bita mwibandagure ntabwo mwari muzi impamvu bahise mwibandagure abantu bari bazi ko aho babandagurira abantu simbi babwiye kuko bizahita muri iki cyumweru mwumve impamvu bahise mwibandagure umugabo wagiye kumpa umwe aravuga ati ngiye navutse hano isantere mwibandagure ngiye nari kujya kubaza data napfuye ngo kubera iki bahise mwibandagure yende kumvita nanjye ati none wundi aravuga ati ambwira impamvu amateka muzakurikirana muri iki cyumweru kuri BTN arangije arambwira ngo ariko papiyaje amahoro ntese gute ngo twamubonye mu gatsata no kuvuga ngo rekana nasuza abantu badukurikiye bari mu ibandagura abantu bari za ruhashya bari za rusatira kabisa ati bakubonye nijoro muri ya ambulance yari yamaze amasaha n'amasaha nayo ngira ngo ni kuri tuza kugarukaho ibintu turaza kugarukaho gutabara imikorere yazo muri iyi minsi ya none izi mbagukire gutabara nimba barahinduye strategy bakazajya bajya gutabara uwapfuye muri make reka nkureke papi turaza gusa nk'ababihuza turaza kureba imodoka zaguzwe n'abaturage kugira ngo zizajye zibafasha mu gucunga umutekano niba zisigaye zijya kubaruha abantu bakuru murabizi hari ahantu bita nakamunyingira ngo arahari harahandi hari abaturageraza Musanze niba arimo gakenye aho baruhaga abakobwa bakuyemo batwaye inda harantu babaruhaga ese noneho Muhima yazanye strategy nk'iyo baruhaga batwaye inda ubu none ugaragaye mu buzungu zayiba muruha mu bigori hafi y'ibitaro bakoresheje ya modoka ese modoka yaguzwe umuntu uzayiba barushyoje guhaga ubone guhaha niwe bagiye kuruha turaza kureba niba itegeko rishya ryajya rugenge ryo kuroha bifashisha imodoka y'isuku n'umutekano bakajya kuroha abantu navuganye na Gitifu w'akagari Patrick ariko buriya yabimenye ndavuga w'umurenge yabimenye bamwita Grace Mukandori namuhamagaye arambwira ngo araje mujyambwiye kaje nabwo Gitifu w'akagari yahageze hashize amasaha 3:20 abayobozi b'umudugudu bambonye bariruka abisibo barambona bariruka Ntawe atugira icyo so turaza kubihuza turebe imikorere y'imodoka z'umutekano turaza gufata urugero rwa Muhima ku byabaye tuze kwihuza noneho n'imikorere y'inkeragu y'imodoka bita inkeragutabara za ambulance imbangukiragutabara imbangukiragutabara reka mu byubahiro mu kubera iriya modoka itwarwa n'inkeragutabara abantu muri itwarwa n'inkeragutabara iriya irondo ubwo ni mpamvu nangiye kubihuza n'imbangukiragutabara reka nsabe bwana Tresoro wongera dusubirizemo ariko kuba Christian ariko tubanze tubararike ko
turaza no kwerekeza indera muraza kwiyumvira uburyo umurwayi umuganga uvura abafite ibazo by'urwayi bwo mu mutwe muri weekend ngo bakora ari bake akoze ari muri sare wenyine ajya kumwitaho arangije arazaramo kubitera muvunagura ramumenagura ubu ngo bari higisima ariko imana ishimwe yatabawe n'abandi bafite ibazo byo mu mutwe yabuze uwo tabaza ajya kubwira abandi bafite ibazo byo mu mutwe ari umuganga ati ni mu ntabara ko makaruru tumugize uko iki ni ikibazo muri sector y'ubuzima ariko kinagoye muzimu tushaka kuburiza kabize muri sector y'ubuzima harugarijwe ni mugare turugarijwe reka ngusabe telesoro turaza no kujya mwirimba ariko ntituryinjiramo utugarura na ko kamonyi tubanze kamonyi ariko mbere uko tugarura na reka ngusabe na banza duhu munota umwe tuwihe tubaze mugenzi wacu Jonathan iki cyumweru uko cyamugendekeye iki cyumweru yumvise nibyo tugiye gusesengura iki cyumweru bwa ruryohenguze kuri wowe kuri ngiyewe se madame ameze neza n'abana nta kibazo bafite eh nandi uru kumeze neza nabumva ko meze neza nakibazo bafite bashaka kubeshya ubusiri batari wari uburambye mu naringize ngo mujye gukina comedy ko numva tujye kure cyumwe ukajya mu ngo noneho ukanyura mubaze n'icyo yari nuko abuturegeza muri karere ka Gasabo ejo hiriwe mu Rwanda hose ri wari ikintu cyavugagwa ni kubaka amashuri ibyo gukongera ibyumba by'amashuri kongera ibyumba by'amashuri ni na politiki nare mu karere ka Gasabo ku gisozi yari yanduye hafi yo ntuye ejo nyakubahwa Ministre w'ubanyi n'amahanga niwe waje gutangiza icyo gikorwa. Niwe mboni y'akarere ka Gasabo. Okay. Yaraje aravuga ati ibikorwa ni ibyanyu abaturage mugomba kubigiramo uruhare. Mwese mugafatanye kubaka amashuri mutareba kuvuga ngo amafaranga. Mugomba gutanga umuganda namwe. Ibyo rero ni ibintu byiza twagiye tubona byinshi cyane. Okay. Ibintu twagiye tubona byinshi. Izabaye igikorwa cyo kwibuka imiryango yazimye mu Rwanda hose. Sizi impamvu zo gutabonetse ubwo mwe. Izo cyari gikora. Erega ntabwo ari ngombwa ngo ahuri. Ntabwo ari ngombwa ngo tuze Gasabo. Nkanjye nkubwiye ko nari ndi mu majyepfo. Ese ko ndabona ati ko ntakonye. Urumva ibintu byose byari buryohe udupfuka mu ntwari atwara udupfuka mu. Abantu bari muri quartier aho bita mu budurira. Ntabwo bambara agapfuka mu. Ariko mu budura nigeze gukora mu mashusho yawe papa igeze kuyabona tugaragara. Wa munyero ndi agaragara atakambaye ni mu budurira. Ndabona pe. Ndiro ndavuga yuko umuyobozi w'umurenge mvugana na Musasa ngo he Providence na komanda wa gisozi arambaga ati naye natambuka ariko dupfuka munwa wapi baramubona bakirukanga ntabwo bambara agapfuka munwa dushishikariza abaturage kwambara agapfuka munwa kuko kugira ngo twirinde coronavirus nta kindi twakoretse kwambara agapfuka munwa tukubahiriza amategeko leta itubwira kubahiriza byanga bikunda undi amategeko n'amabwiriza birakurikiza Rusizi naho rero nibwo kigira ngo umubishi byaho Rusizi abantu baramuka bakajya muri Congo kandi bagiye kuzana coronavirus baba bagiye kuyaha umise ko mwizura buretse abantu 41 n'ubundi bongi baraboneka tubwira nawe rusi tubwira ngo nyabona musiongeze kwenda kuleta corona mama unataka sambaza lakini mnaleta ma corona ya fajirasi eh acha sami watu ba rusizi ba mururu tubabwiye barigana mureke rero kujya ibukavu kuko hariyo korona nyicare mu Rwanda mutegereze ariko baravuga ati twebwe nta biryo tubona minaro ku muntu abyiba niyo mpamvu bambuka buri bagiye gushaka ariko rero reka dukubita tubangura Tresoro tugarure iyi nkuru ya Kevin Christie gato cyane tugaruke tuyisesenguraho muratanga ibitekerezo byanyu muduhamagaye kuri 086 8635 083 ndahiro Valence Papiste Stein aho ishoma ukarabaye ndetse na Jonathan nawe arahabaye kugira ngo aze kudufasha mu bijyanye n'ubu busesenguzi mwebwe bijyane hejuru wowe ntabwo umuntu ya nta muntu hahira undi niba yaragwishumara niba sazagenda be yagwisha kananike arazagura hangango ahisunge yazaba he yaba mwijuruse no kubutaka ubwurumva nabwababwimwe uyu muntu arenganurwe iki rero uya mugore ni mitwa besha ira mitwe ni yabesha namanyanga bakoze n'umugore n'uwitwa umutekano Oscar ni mitwe watetse gusa kwa ngo bahamwambure je namusabira mwamuhe ibintu bye cyangwa se byananya na wenda koko ngo niwayigira karahakajya he niba se nazana byo mu mutara by'umugabo we n'abanga bose basature bagabane inyandiko mvugo y'ubugure handize kamari kwani
chesti ahubwo na abaturanyi babara yagwiza Dansira bakomeje kugaragaza kababaro batewe no kubona kurwa mu isambu ye yaruhiye kubyo bita amaherere bagasaba ko yahabwa ubutabera agasubizwa ibye ngo kuko abayeho asembera nyamara yaratuye Zigira nyirazo Spirit wagurishije Dansira nawe atangaza ko yatunguwe no kumva ko isambu yanditsweho undi muntu nyamara kabatamuzi mwigurwa ryayo ni nge twahaguse 2007 aha nahawe na data nshaka umukiriya mbyira serushu cyese kiyeri numara mawuye nshakira umukiriya wanyinya kabanda bini bani amzaniro cyo acara hareba arahashima aragenda aragenda ntemukira byagenze gute ko bandi banyose igito tubananyishyiza umuntu ukiriya wawe ko atarimo kuza ati hangana yagiye kugurisha kanani ke wabo nabazaze akugurire twabuze mu kwa 11 muri mu tariki nibwo twaguse ndaza nishyura abanye ndasabaga amafaranga yahawe n'uyu yahize mu iwabo byarambabaje ahubwo none se kari kose yari ntayaje kugereka amafaranga uyu niwe wagiye arayahika kamari ntigeze aza kugereka ahubwo ngiyewe nasanze ahubwo babane hepfa nta bindi nzi uyu niwe wahiguriye ahagura amafaranga ye nabwo ngo nahoraga kuri serisho kikuba yari umukiriya wanjye undangira niwe wanzaniye uyu nguyu amafaranga apfa mu 8 ngo yarambyiraga ati hangana nawe nakantu yagiye kugurisha Dansira atangaza ko atiyumvishije ukuntu yatsinzwe n'urubanza mu nteko y'abaturage bikemezwa n'ubuyobozi nyuma akaza gutungurwa no kubona umucamanza amubwira ko azaza kurangiza urubanza nyamara ataraburanye ndetse kandi abaturanyi bazi uko yaruye hahantu bagatangaza ko icyaga kwiyaruka ahabwa ubutabera agasubizwa ibye tutararangiza n'ikiriyo numva umugore aje kundega umugore turaburana mu kagari Ezegitifu avuga ko abaza abaturage baramusobanura hari hateraniye imidugudu ingahe umugore ndamutsinda twaherukaniye aho nagiye kumva numva ngo bagiye kundega mu rwego mu rukiko rwisumbuye rw'imuhanga banza mbona umuhesha nkiko mwuga aje kurangiza urubanza hano aza kunteguza ko ngomba azaza kurangiza urubanza ntabwo se umuntu arangiza urubanza umuntu atararuburanye ubwo nuko bimeze ngitegeko niko ari bari meze ntabyakiriye gutyo aratubabaje nk'abaturage kubona baza mu masaha y'amanywa bagafata ibintu bakabinaga hanze icyo gimvura yamunyagire hano muri iyi mbuga iminsi ibiri arara hangaha umuntu uze muri burende rwose ikintu cyambabaje cyane kuri uyu mubyeyi njya nibuka baza gusohora ibintu bye bajugunya ibintu byose bajugunya hanze njye nari mpahagaze ariko kwere kuntu nabonye nta burenganzira bw'umuntu buri kubahirizwa Naravuze ni hano hantu ngiye nshura kuvuga nabe. Narababaye pe ndagenda nuko ndavuga nti hano hantu mpagumye navuga nabe. Ubwo rero ngiye ndasabaga ko Dansira bamuhubutakabwe. Bamusubiza ibyo kuko bigose byaratubabaje. Twumva ngo mukibawe ngo yaje guteza isambu ngo arashaka gutwara isambu ngo Dansira bakamwirukana. Ngiye rwose ndumva Dansira yasubizwe ibintu bye nta yandi munanize. Nyine birambabaza nyine kuko nta kundi byagenda. Biratubabaza cyane twabuze uko twabigira ariko rero ikintu tuvuga nuko nyine yarenganurwa rwose buriya nawe yararenganye cyane natwe rwose ubu ngubu byaratubabaje ntago byadushimishije Samuel Sebahima umuhungu wa Dansira kwa nyina wabo ari nawe umufasha kuri ubu batangaza ko bagiye bagorwa cyane n'inyandiko zagiye zihimbirwa mu kagari hagasinyirwa abantu mu mazina yabo aho nko ku nyandiko ya acte de notariel yagombaga gusinywaho n'abahana imbibi n'isambu yari iri mu rubanza kugira ngo hemezwe nyir'umutungo gusa abantu babiri basinyeho umwe witwa Dr. Bararutanga Celestin akaba yarabihakanye avuga ko iyo nyandiko atayiza atigeze ahangaha ni muri Sheri hariya hafi mu karere ka Kamonyi wa rugarika hano mu murenge wa rugarika hakurya bishenye kubaza ikibazo rero mwacyumvishe uyu mukecuru uyu Georgette wari usanzwe ari umunyamabanga nshingwa bikorwa kariya kagari ubu ni umwanditsi mukuru w'urukiko rwa Kamonyi rwa Muhanga kwa Kamonyi rwa Muhanga oya rwa Muhanga yes kuko rwibanze rurigacura bwenge rwa Muhanga ni umwanditsi w'urukiko hari ikintu kimwe ngira ngo nisabire aba ibi bintu bikunze kuba gasanga mu bayobozi harimo ikintu kiswe duhishiranye kutagaragaza ukuri cyangwa kwanga kwiteranya ibyo ngibyo nabyo nacyo ni ikindi ntabwo numva ukuntu umuhesha w'inkiko w'umwuga yaje kurangiza urubanza rutaburanwe yitwikiriye uyu mutaka none si byurumva bibaho ni gute wowe wajya kurangiza urubanza rutaburanwe bavuga ko icyishe inyuma y'ibi
usibye ubwo rero niba nta rubanza rwabaye haba ari inyandiko mpimbano cyane ziba impapuro mpimbano ntabwo byo kugenderwamo abantu bayaya ngo bano hanyo harimo abayaya bayifashwemo nk'abantu basinye muri ubwo bugure bafata umusaza wagaragaye ngo yasinye wabonye urupapuro yatanze cyangwa fotokopiya y'irangamuntu abihakana abihakana ndibaza namwe mbabaza ibi tuzabigenderamo muri uyu mutaka kugeza ryari ubundi nimba twari twizeye ko kandi nabyo ubutabera bwacu bukora neza ariko ntago habura na akiri president w'urukiko rw'ikirenga kiri rugege yigeze kuvuga ati hari habambika isura mbi ubutabera bwacu kubwa indonke zabo n'uyu munsi barahari nanya kuba president wa republika ajya kwakira indahiro yuyu ukuriye urukiko warasimbura sa rugege professor Sam Rugege yaravuze ati yabigarutseho ruswa mu butabera iracyahari rega kurya ruswa abasaba gukomeza gukora kinyamwuga barenganura urengana baba abanyakuri birinda ruswa kurya ruswa ni kimwe no kutuzuza inshingano ni ikindi ariko bijya kuzuzanya kuko ujya kurya ruswa kuko utuzuje inshingano urajya bamaze kuzica bamaze kuzita hano rero ikintu mbona kigomba gukorwa kandi kingenzi gikenewe ni gutumbwira ngo umuheshe w'inkiko agiye kurangiza urubanza rutarangiye urubanza giye cyo mbona rero rwararangijwe rwarabaye rwaraciwe ariko bashobora kuba bataratumije umuburanyi ngo aze kuburana akaza no gufatirwa ibyemezo adahari kuko niba ari ukashe muruze urukiko rugaragaza ko bigaragara ko rwakizeho rwateho kashe muruze umuhesha w'inkiko akagendera kuri izo mapuro birashoboka iyo bigenze gutyo waragenda gakira mu bikorwa umwanzuro w'urukiko ahubwo ikibazo ni gute urubanza myanzuro ishobora gusohorwa ku muntu utaraburanye utarigeze agaragara mu rukiko ataramenyeshejwe ataritabiriwe n'inzego zikaba zitabizi icyo nicyo kibazo ariko seretse ari kibazo niba ari inkuru numvishanga niba ari kuri yindi televiziyo yindi numvishije inkuru imeze ijya gusa niyi ahantu mu bintu bya gacaca nabo bakoze ibintu by'amadosiye nahanga iyo nkuru twakoze ni Gaston Irembera hari ni muma imusanze yabaye musanze hari abantu bamenyereye kurya amafaranga y'abaturage no kubaza kuzunga abantu bakabazunga bahora bameze nk'abafungura ishumi twa sentire yabo bameze nk'ipine rya moto cyangwa imodoka bahagarika ipompa bameze nk'inka cyacu ugiye wakimira amazi cyacuko So, ibi rero wakora iki giye ku mwanzuro wanjye kuri iyi nkuru ikintu mbona mu Rwanda dukeneye ubutabera nta gihe tuzagira icyo tugeraho mu gihe twaba dufite abamwe mu bacamanza bamunzwe na ruswa bakoresha ikene wabo n'ikimenyane ubwo birumvikana n'indonyi ibyo byose sinzi n'impamvu n'ubwo urwego rw'umuvunyi ruhora rubivuga za Transparency International Rwanda inzego zitandukanye z'igihugu zikavuga ariko no kureba ngo ese bazavuga kugera ryari societe civile yacu Societe civile zacu zimeze nk'izigendera gutya hejuru gute se hejuru gute urashaka kuvuga ngo inyagaro zirayize igendera hejuru amazi nk'ubona kare gato kagendera hejuru amazi ariko nigashobora burya kuruhama kwibira kabishatse ubundi kagendera hejuru amazi n'akarengane barabikora ndetse bakanabigaragaza mu bushakashatsi bwakozwe ugashaka feedback y'icyo byagezeho ukakibura inkuru zibari zazindi none se Jonathan kuki icyo gihe bihora bigaragazwa umaze kwitabira inama zigaragaza usanga biterwa n'iki zigaragaza ibyavuye mu bushakashatsi ariko ntibagaragaze icyo umwanzuro kigiye ariko kubigaragaza ni kimwe no kubikemura ni kimwe turasaba societe civile yo irakora ahubwo babigaragariza no badakora irakora irerekana itunguru tugi kavuga ati hari icyo ariko babigaragarizwa bo ntabwo bashobora kugenza gute kuko societe civile ntabwo yazanye ujya gufata ntabwo wafata nk'ikiziri kushyira mu ihene ugakurubana ukajyana aho ushaka ahubwo abangaba bacamanza uzi ko itegeko uzi ko batereje uri itegeko ntabwo ari hejuru y'itegeko nta muntu urejeje itegeko n'umwe ntawe kuki se bashaka kwishyira hejuru y'itegeko reka ngira icyo nisabira Kevin Christian adushakire uyu mugore Georgette ushyirwa mu majwi n'aba baturage ikindi gitifu uyu murenge na meya waka karere begereye umukecuru bamuhumurize ikindi ashakirwa aho agomba kuba ari yo gusembera ariko ubu ngubu
Ahubwo se niki kibazo gusa ari kindi kibazo hafi ya ho banza atari mu kagari kasheri mu murenge wa Rugarika ariko uzamukiye aho bita ku mugomero harya bimbuto murahaze naho hari abantu bafite ikibazo ngo cyabantu bagiye mu rukiko na kibazo kijya kumera gutya ntabwo ari hano sheri ariko bigaragara ko ibibazo nk'ibi so reka dusabe ikintu kimwe tuzakomeza kumva ko Meya Kayitesi Aris uwifite ni Gitifu Marita na Gitifu Murenge ni Marita bagombye kwicara bagakurikira n'abakegera abaturage bakareba ibibazo by'ubutaka birimo bivugwa muri kariya gace wakoze ikintu kitwa nk'inyandiko mbimbano ashaka kuguza inzu y'umuntu ngo ayijyane muri gacaca amahuga ameze nabi wabantu amahuga ameze nabi ndibaza hari iki kintu ubu tuzakomeza kurebera ibyo mu mitwe y'abantu bumve ko uwifite ari uri butsinde urubanza rubanda rugufi rukomeze rugendere hasi y'inkweto z'abifite ariko niko sosiyete yacu imeze ariko ntabwo bikwiye niko imeze ariko ntibikwiye niko imeze urumva ariko niyo mpamvu oya niyo mpamvu n'umurwayi arwara akajya kwa muganga niba ari urushinge bakarugutera niba ari prasitamoro bakayiguha akazanza mukagakira aba rero bashobora kugira aho bakirira niba barimo bica amategeko nkana bashobora kujya muri gereza bakagororwa bagashyira ubwenge ku gihe igihano cyabo bahagira ikibahama ubwo igihano cyabo cyabahamye baza bakazaguruka bakaza bakamenya ko ushobora gukoresha uburyo bw'ubutabera nyine njye ndumva twanava kuri inkuru tukajya ku zindi kuko dufite inkuru nyinshi cyane kuri telefone tuba dufite umuntu umwe cyangwa babiri twamwakira Tresoro ubundi tugakomeza ukatwerekeza ku bijyanye n'ikibazo cya ambulance tugendeye kuri ya nkuru twakoze n'ubusanzwe y'umurwayi wamaze igihe kingana n'amasaha atatu hano ku muhanda wa Itexirwa ibintu bya kumiro tubishyize kuri Twitter baravuga ngo ibi ntago byakagombye ibi bituzakomeza kurebera ngo ibi ntibyakabuzwe ibi ntibyakabuzwe kugeza ryari mu gatsata bidateye kabiri mu gatsata bahagongera motari umumotari nta byangombwa yari afite abavuye kuri motari rukanse polisi iraza nayo ubwayo ihamagara ambulance nayo yagakuza tekereza ubwo ambulance harya ambulance si 912 912 tekereza ubwo polisi iza igapakira moto yakoze impanuka ikayijyana kayipakira n'umuntu umuntu araho ntabwo wamupakira na moto hari undi bigeze gupakira na moto nawe yaragiye kwitirana wo bapakiranye na moto ni mu majye ni muhanga ni muhanga muhanga ibyo bintu reka tubaze dukurikire nkuru tuze tugaruka dusesengura tureba ibikorwa ni iki kibiteye muri ubu buryo kubera iki ni iki kiri inyuma y'ibi Tresoro twagiye nta gishimisha nko guhura n'abawe mu gasabana musangira mwahusha amahitamo y'icyo munywa nawe nkwitiyemo inzoga zengwa n'uruganda rwa Ingufu General Limited ngaho nimuze dusabane dusangire ibinyobwa bitandukanye bigizwe n'inzoga zo mu bwoko bwa gin zengerwa hano mu rw'imisozi igihumbi inzoga zengwa n'uruganda Ingufu General Limited ziboneka hirya no hino mu gihugu mu marimantasiyo mu masoko bare na resitora ndetse no mu mahoteli dore ko n'abamaze kumenya bakanasobanukirwa ubwiza bw'inzoga za Ingufu Gin Limited bazirahira amahitamo yanjye ni ibinyobwa by'uruganda Ingufu Gin Limited Cab Whisky Labiant Gin Ngufu imara inyota New House yose ni mu ruganda Ingufu Gin nawe sabana n'abawe ubifashijwemo na rikeri zikorerwa iwacu Rwanda zengwa n'uruganda rwa Ingufu Gin Limited ufite bare hoteli ndetse na resitora ntugende utaranguye inzoga zengwa n'uruganda Ingufu Gin Limited telefone ni 078 30 29 52 Ingufu Gin Limited igisubizo cy'inzozi zawe Kanyomba sama dativa nashishikarizaga abanyarwanda n'abanyarwanda kazi gukaraba intoki twirinda icyorezo cya coronavirus nitwa Habimana Mignonne Mariette abansaba umunyarwanda wese waba ufite inkorora umuriro n'ibindi bibazo by'ubuhumekero ko yahamagara kuri 114 hanyuma akagerageza kwirinda gufata imiti ataramenya ikibazo afite turi hano ku bwanyu twifuza kubafasha namwe mwifasha ni kukishaka Denise namuraga mu Rwanda wese kwirinda icyorezo cya coronavirus mu gihe ugiye gukorora cyangwa kwitsamura ugashyiraho kuboko
ntakwikura kura ku munwa cyangwa mu maso kumba mu rugo nitwa ntavuge Viviane turifuza ko abaturarwanda bose bakirinda coronavirus urwego rero rwo kwirinda coronavirus turashishikariza abaturarwanda bose gukaraba intoki guhana intera no kuguma mu rugo murakoze nitwa niyo Didas corona cyangwa covid-19 iriho indwara iriho ariko turiho kugira ngo tuyirwanye hamwe n'izindi ndwara abarwayi rero ntibarembere mu rugo ntibatugane turahari kugabo murakoze ubu butumwa ni ubw'urugaga rw'abaforomo n'ababyaza mu Rwanda RNMU. Uyu mugabo wagaragaraga nk'uri mu kigero cy'imyaka 30 y'amavuko yagaragaye ku muhanda uva Kinamba werekeza mu Kabuga ka Nyarutarama urenze gato ahari ibiro bya Croix Rouge ni ukuvuga urenze hitexirwa gatoya. Bamwe mu baturage baganiriye na BTN bavuze ko uyu mugabo bamubonye kuva mu gitondo aho bavuga ko hashize igihe kingana n'amasaha 3 uyu mugabo agaramye iruhande rw'uyu muhanda bagashimangira ko yaba ari inzara yamugaritse ndetse bakanagaya imyitwarire ya bamwe mu bakire bagiye bahaca n'amamodoka ndetse n'abandi bahacaga n'amaguru bakagenda batifuje kumenya ikibazo uyu muturage yaba afite ngo be banamutabarize. Ibigaragara byo aragaragara nk'umuntu ushonje cyangwa se umuntu umaze iminsi arwaye ariko nta kindi twamenya kirenze kuri ibyo. Igitangaje ni uko ubona abantu benshi baba bamucaho n'abafite ububasha bafite iri mu binyabiziga bagacaho bakarunguruka bakigendera akaba ashobora no kuba hamaze igihe kinini ntawamenya. Ubufasha bwo mu bantu bwarabuze cyangwa umuntu kugira umuntu ibyo byose si byo yigira biragaragara ko afite ikibazo ariko umuntu bwabaye buke hano mu bantu sinzi ikizakorwa kugira ngo tugire umuntu tubashe kugira dutabara yenda n'imirimo yacu tuyihagarike ariko dutabara ibyo bimeze nta butabazi nta kwita ku muntu ntaki ubu ngubu kera iyo ucaga ku muntu nk'uyu waramukirenga kuri moto ukamunyara kwa muganga bakaba bamwitaho wenda bagakurikirana iki ariko ngo ubu ngubu mukize kuri moto nkamugeza kwa muganga nge sinahava imiryango itabonetse yaba nta miryango akaba ari njyewe ugira ibibazo niyo mpamvu ubona nk'uyu nguyu bituma ucaho tukikomereza ubu rero ngo icyakorwa nk'inzego z'ibanze zagombye kuba nk'aha hantu ziramutse abanyerondo baba bagenda n'iki cyangwa se abandi buturamenyesha nk'inzego z'ibanze zituriye aha baze barebe uko bimeze nawe ubu mukize kuri moto tukamujyana kwa muganga waba wirengera ibibazo bye kandi ubona ko ameze nabi ni ukuri. Ese uciririje kuri umuntu mukuru abona nk'uyu muntu afite ikihe kibazo? Uyu muntu uko bigaragara akeneye kwitabwaho bigaragare ko nta muryango we nta n'ubuyobozi ikigaragara ushobora no gusanga n'ahanagiraho kuko afite ahantu abo baba bakurikirana batuye umuntu yagiye ntiyagarutse ariko ikigaragara ubona ko ashobora kuba amaze nk'iminsi hano mu gihugu inzara urabona ko imwishe rwose iyi ni inzara nta bundi burwayi uyu muntu inzara arwaye ubuyobozi icyo bwakora nk'ubu haba hariho irondo ry'amanywa mbona basirikira hano bakombye kureba nk'aha hantu hasa n'ahari honyine hatari ingo baba bareba abantu baba badahari bakabakurikirana bakamenya n'ibyo bakora kuko urabona nubwo yagira ikibazo hano ariko asanzwe ahazi urabona ko ariho yaguye ariho kugira ngo afatire. Bamwe ntibatinya kuvuga ko iyo aza kuba yapfuye inzego zitandukanye ngo aribwo zari gutabara bwangu kereka icyo akoze ubu yapfuye bashizemo umwuka inzego zatabara zigahurira bakajya kumushinguza ariko akiri muzima nta bufasha bashobora kubona ariko yapfuye yabubona polisi ifite uburyo yagombye kumutabara uburyo bwihutirwa bagahamagara na bagenzi babo bafite imodoka z'imiryango itabara imbabare bakaba batabara umuntu ubu ntabwo ari ubumuntu bwashize mu bantu ubumuntu ubumuntu bwashize mu bantu ntabwo uyu muntu yari kwitabwa ari umuturage abonye gupfa ariko leta irahari kandi leta ifite ubushobozi kandi leta ni umubyeyi
nta police bari hano rwabamagaye imiryango utabari mbabaye kwa rushiri hano kugufi akabariyo bashobora kuba batayimenye ubone kuvuga amasaha 3 n'umuyobozi wa canga ni ikibazo gikomeye cyane ni ikibazo gikomeye no kuvuga ngo abanshe nanone babaye nka muri evite wacu akigendera akaza kugira umusamariya umusamariya mwiza araze kuba hahise hagoboka police bahamagara ambulance cyangwa se ikizwi nk'imbangukiragutabara ugenekereje mu Kinyarwanda aho hashize igihe kingana n'isaha n'iminota 20 imbangukiragutabara ikabona kuhagera imyirondoro y'uyu murwayi ntabwo yigeze ibasha kumenyekana kuko nta byangombwa yasanga BTN TV mu murenge wa Kinyaho mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence papa babarire gato cyane aha ndimo gushaka kugira ngo nkwereke ikibazo Celestite ugiye kugishyira kuri ndi kuri ministante kiri kuri ministante ministere ifite ubuzima urashaka kugira ka bibazo rindi kandi ibigaragaza ifite ubuzima mu nshingano ifite ubuzima mu nshingano ariko banza ari bwo abameze neza aho urakoze bagwa kanuka kongo ubu ncumi yahanze umuntu umeze nabi yerekeza indera yerekeza muri kare yese indera reka tubaze tugendera ariko kugira ngo ngaruke ministante ndeba nimba ari umuzimu tuzajya kuraguriza tukabwira saronga gatera inzuzi ntago mbizi cyangwa nimba ari kanyamahanga wa mungu waraguriye reyo harye wa murwayi wakubiswe n'umurwayi wa muganga wakubiswe agatabarwa n'undi murwayi ufite urwayi bwo mu mutwe ngaye nguko rwose reka twigire muri karayese gatoya Bamwe mu baforomo bakorera ku bitero by'abafite ibibazo byo mu mutwe bya Karayesi biherereye inderane mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ubu noneho bageze aho batabaza kubera ko ngo abarwayi bakurikirana umunsi ku munsi ngo bajye banyuzemo bakabakubita ndetse bakanabakomeretsa Kanziga Epifanini na ukuriye aba baforomo bakorera muri ibi bitero bya Karayesi bya Ndera ubu ukuboko kuri sima kuko yavunwe bikomeye n'umwe mu bafite ibibazo by'uburwayi bwo mu mutwe igera arimo amwitaho Kuburyo ngo byagezweho nubwo buri umutabara agatabarwa nubundi nabandi barwayi bafite ibibazo byo mu mutwe nkuko twamusangaga imbere bitara byandera yabidutangarije Nagize impanuka mu kwezi gushize ariko ingaruka byangizeho nuko nyine naravunitse igufa yakaboko kuvunika igufa no kuvuga no murwayi wo mu mutwe narindi kwitaho nubundi hari weekend ndi gukora ndi genyine nk'umunasi ariko haza kugera igihe umurwayi agira amahane ariko yagize amahane n'ubundi ndi kumuha ubuvuzi ndi kumuha imiti asa n'uyanze ariko aza kugera igihe ubona agize amahane nyine nahise rero nitabaza abandi barwayi baraho hafi ndavuga nti nimuntabare icyo bakoze baraje baramufata ariko bigoranye cyane ku buryo nyine nashidutse navunitse akaboko naramuhunze ariko biranga nyine arankubita Siduka navunitse igufa hari igihe kigera ugasanga umurwayi wantabaye we rwose yarasanzwe ari n'umuntu ugira amahane ariko kubera iyo mpamvu yahise aza yihuse kubera natabaje umurwayi abari we muntu ngeraho bwa mbere ariko umukirina nawe yahise aza Aha yashimangiye ko atari gukubiswe n'aba barwayi bafite ibibazo byo mu mutwe bivuriza indera kuko ngo n'ibikoresho byabo bitandukanye uratse gukubitwa nabyo ngo bigenda bimenwa n'aba barwayi bityo bagaheraha basaba ko ngo akagombye kureba igikorwa kugira ngo bongererwe byibura ngo mujye agiye gukubitwa n'umurwayi abe yatabarwa na mugenzi we ngo kugira ngo atabarwe n'undi murwayi kuko nawe ngo yarigeza n'ubukana ubundi akamukubita ngo akaba yamumugaza bikabije bisanzwe bibaho gusa nkanjye igihe nari maze n'ubu ngubu nari ngize iyo mpanuka yo gukubitwa akaboko ariko ubusanzwe tujya tugira impanuka zitandukanye hakabaho igihe umuntu aje akagukubita akakumenera ibikoresho nk'amarinete akakumenera nka telefone ayikwatse nko mu mufuka nubwo yenda dusabwa kuba tutazifite mu kazi ariko ukagira iyo ngorane ko ashobora kuza nyine ahari ho hose akaba yaguhohotera hari igihe byabayeho hari bagenzi banjye bagiye bagira ingorane nk'izo n'utuntu dutatu nyanda tubaho ugasanga umwe yaza yenda yihusa akaba yahita kugeraho nawe agatangira kukubita kuko so kuvuga ko ari giye wa mbere ugize impanuka nubwo ari giye byagaragaye ko navunitse igufa ariko hari abandi nabo bajya bagira ikibazo cyo kuba bagize ibibazo bitandukanye
kumenwa ijisho umurwayi akaba yagukubita mu jisho kuri ibibazo byose ushobora kwibaza icyo bifuza twakwifuza nuko tuvuge nk'ahantu bigaragara ko umuntu yakora ari wenyine hakongerwa abakozi nibura umuntu bagakora ari babiri nko muri weekend cyangwa se ku majoro ikindi nuko nifuza yuko nk'ibyo bikoresho biba bigiye uko gukomeretswa byaba byiza ko umuntu yavurwa kandi akavurwa mu maguru mashya ndetse n'ibikoresho waba wabuze bikishyurwa yabaye ngombwa ko dushaka kumenya icyo ubuyobozi bw'ibitaro bya Caraes byandira bibivugaho Frere Charles Nkubiri uyu ni umuyobozi mukuru w'ibi bitaro tuvuganye ku murongo wa telefone kuko tarari muri ibi bitaro yatubwiye ko agiye kutuvugishiriza ababishinzwe bakagira icyo babitubwiraho yaba ushinzwe imari n'ubutegetsi Frere Hakizimana Vedaste ndetse n'ushinzwe abakozi witwa Osana Prudence mu kuduha karibu kuva ku isaha 5 n'iminota 5 kugera ku isaha 5 na 57 bivuze ko ari iminota 52 tuganira nabo batubwiraga igikorwa ariko banga ko dufatijwe cyangwa se ishusho yabo bavuga ko ngo ari izindi nzego bibanza gucamo gusa icyo basobanuye kuri ibi bibazo bavuze ko ngo iki kibazo cy'uko abaforomo ari bake ngo atari bake ahubwo ko biterwa ngo n'iki cyorezo cya coronavirus aho ngo habaye igihe kinini kirenga ukwezi cya lockdown cyangwa se cya gahunda guma mu rugo ingendo zidakorwa mu ntara ngo abagombaga kuza guterwa inshinge no guhabwa indi miti kugira ngo bigabanye ubukana bw'uburwayi bafite ku marandevu bari bafite ibi ngo ntibyashobotse bityo ko ngo mu gihe ingendo zisubukuriwe abarwayi ngo bahise baba benshi cyane ndetse basanga n'ibibazo bari bafite mu mutwe ngo byariyongereye bivuze ko ngo harimo abafite ubukare bigaragara ko ngo bashobora koko gukubita aba baforomo babitaho bijyanye no kuriha ibyangijwe n'aba barwayi bavuze ko ngo ari uburyo bikorwa mu nyandiko ndetse nabo ngo ibibazo bigaragaye bakabishyikiriza RSSB ikagira ikikora yanavuze kuretse ibitaro bya Ndera n'amashami yabo abiri ngo abaforomo bemerewe ari 85 ariko bo ngo bashatse uburyo bashyiramo abandi ku buryo bamaze kugera ku basaga 140 ariko ngo ikibazo cy'abarwayi bo mu mutwe biyongereye ibi ngo bikaba aribyo bituma aba baforomo bavuga ko ari bake naho iki cyo gukubitwa bavuga ko ngo ari impanuka yo mu kazi bitewe n'uko muri iki gihe cya COVID-19 ngo abantu bari baragumye mu rugo bigatuma abari guhabwa imiti batayihabwa ku gihe ibi byanatumye abarwayi muri bitaro bya Caraes byandera bafite ikibazo cyo mu mutwe bagenda biyongera bamwe ngo bazana ubukana ari nacyo gituma aba banasi cyangwa se aba baforomo bavuga ko ari bake ikigaragara nuko bamwe muri aba barwayi ngo harimo numwe mu baforomo bafashe mu ijosi benda kumuheza umwuka ku bitaro by'abafite ibibazo byo mu mutwe bya Caraes yandera mu karere ka Gasabo ndi Celestin Ayurusha amaboko BTN TV okora kose ku izina ry'Imana indera bamuyimo noneho utekereza ministri w'ubuzima kiri Dr. Diane Gashumba yafashe itangazamakuru baryereka ambulance zatanzwe zari zigiye kongerera ubushobozi izinda ambulance zari zisanzwe na muto ahubwo cyo kugira ngo zifashe ambulance abantu ubutabazi bwihuse bitandukanye yes none nimba umuntu gatata umurwayi yaragonzwe amasaha 3 uyu muntu wa basanze yaheza umwuka cya hari mu murenge wa Kinyinya bavuga bati ninza rimugaritse yahamaze nawe amasaha 3 arenga polisi irahagera nayigera ubwihamagara ambulance kayibura n'aho system mwebwe mutazi polisi nahamagara ambulance barambwira ngo kubona urwego rw'umutekano simfite uburenganzira bwo kubata gutabariza uwo muntu tekereza ari ndubivuga abo kuri 912 aribo babivuga aribo babinsubiza gutyo 912 cyane umupolisi arabahamagara ka barangije barambwira ngo uwo muntu se yagonzwe ngo ye ntabwo agonzwe ameze nabi ari ku muhanda bamwe barakeka ko yaba ari inzara uwo kuri ambira uwo kuri call center ya ambulance uzi ikintu yabwiwe uwo mupolisi yara ngo nimugende mumugurira kaji ngo asanga nyine ari inzara ihamutsinze tekereza rero urabyumva noneho ku rwego rw'umutekano ruhamagaye urumva ubwo rusubizwa iki ni ukuvuga rero polisi kuva ihageze hashize 2 hours ambulance twayibuze so muri make murareba muradu bitekerezo namwe mudukurikira ni gute ubutabazi buzagirwaho gute ubuse noneho tuvuga tujye kukoresha kubaganga noneho utekereza uriya murwayi wo mu mutwe iyaza kwicura uriya muganga
ikibazo iyo baza kuba bakora ne babiri we ndumwe ari gukara umundi ubundi bitaro nkabiri yabyakagombye kwanze kuba bifite bya bisore by'ibigango Jema bonza. Harabo bagira ngo oya haraba security ngo bagira ariko ni bake cyane ba company imwe irinda umutekano umutekano. Ariko muri Karayese ngo ngo bagira igice kimwe kiriho abafite mu mutwe nyina babyaje aguye cyane babandi babarwana bya hatare. Hakaba bandi batangiye kuzanzamuka kuzana gatege bakagira sare yabo hakaba bandi iryiciro birenga bitanu wagiye wasura muri sare none nimo dokwijyana kure bayimenyese ninde wakwishyura kandi ngo hari uburyo bibarwamo umva nagiye guca ku gice bari mundi twinjiranye arambwa tumva hindukira hano bishobora kumujegura na kaita kumena icyo gitwe urumva n'abantu ntagatwe kanje ni nagatoya nti none ukiri ikibazo abo bake baba bari mu gace kamwe wenda bakavuga ngo arengora bafite ubukare ngo ntubajyanye mu security ukirengagiza ko na wa wundi bijagura umunota ku munota nk'uyu nguyu byaramujaguranye kuko gose wari usanzwe ugira ubukare none nyuma naganiriye n'uramuganga ndamwe ntari kose ko wagiye gutabaza nange kuvuga basaze ko wagiye gutabaza abandi bafite ibibazo by'urwayi bwo mu mutwe iyo baze bakagira ngo ni ikintu kize bakagira ngo ni nk'imbyino irimo ibana bo bakaza badiha ahubwo bakahita kuko buriya muri ufite ikibazo cy'urwayi bwo mu mutwe we papa ushobora kuri mukoma amashyi wishimye none waba urimo ukubita akagira ngo ni ikintu kiza none wakahita azana nk'inyundo ahubwo cyangwa akagukubita ingumi nk'inyundo none akahita akugura burundu kuko urumva uriya yari yafashe ukuboko aravunagura arataka urumva ni ahubwo agize amahirwe naze mwana ahubwo ari njye bari no kugufata ku ngufu none se yari kugufata ku ngufu ariko reba mugani nkakeye kare akavuga ati uziko nari mfite umugore agahita avuga ati umugore wanjye nuyu oya yagize amahirwe nawe mubwiye urumva nk'uwo waje kumutabara niwe ufite uburwayi bwo mu mutwe kurusha ngo niwe ufite ewana birajagura ngo kurenza abandi bose none atekereza iyo aza akavuga ati uyu banza ari umugore wanjye ndayeri nari naramubuze none cyangwa akaza bishobora no kumufata ubwira ukundi bikaza bivuga ngo eh ngo uyu muntu ndabona barimo bakina reka nze nkine nawe akaza atafata ukunde korombyo avunika yaravuze ati nyine ari giye byabaho ati namahirwe none nagize nubwo mubona yikore kuri akuboko kungana kuri arimo arashima imana burarisima ayimaranye ukwezi aragira gute ariko murabona nta kintu arimo afashwe ibaza umuganga ukubiswa n'ufite ibibazo by'urwayi bwo mu mutwe akongera agatabarwa none afite urwego mu mutwe muri weekend nta bakozi baba hari icyo nicyo kibazo urumva ikibazo gihari nge ndibaza nyakubwa abantu bakora muri Karayese ndera murabo gusengerwa risque d'imitié ibyo bya risque d'imitié bituma umuganga ashobora gutuma abana basigara imfubyi nyakubwa wa minister w'ubuzima iki kibazo ni bakibazo kuki mutakagombye kureba uburyo gishyirwaho iherezo izi mbangukira gutabara ikibazo cyo kuba zigera ku barwayi ari uko bagiye gupfa cyangwa se banapfuye uzi ikibazo cy'imbangukira gutabara impamvu zitinda ejo bundi umuvugizi wa polisi yatweretse umushoferi umwe waguye Karongi aho kugira ngo akore icyamuzanye agatangira kwicyurira abantu nimugoroba niba utwayemo abantu atwaramo abantu izi mbangukira gutabara uzi ko nyinshi zifatwa zirimo magendu izenshi zikora ibyo zitagombye gukora buriya ushobora gusanga n'abazikora mu rugo bwa burwayi ubundi akagombye kuba aha kuba hari abashinzwe surveillance y'izo modoka basharwa bakamenya ko kubera ko nyine ari ikigazi kicyura ntiwabonye se amashusho yigeze kugaragara imbangukira gutabara irimo kuvomwa mu mazutu nakubwiye ngo ministeri y'ubuzima rega hariya niyo mpamvu ikintu kigomba kuzamo hagomba kuzamo nyine kugira ubwa bw'umuntu gutekereza no kumenyesha ingano mu kazi ibaze kugira ubwenge ukarushwa ubwenge na uruga ufite imyaka ine uruga ni umuhungu wa papa ndabizi none uruga ngo yaramubwiye harya ngo ariko Celeste w'amaboko ni umwana n'umuntu mukuru uruga urabona ari umwana umuntu w'imyaka ine ugira urushwa ubwenge koko bwo gutekereza nawe arimo aribaza ati ariko karakantu karasekeje nanu ariko Celeste w'amaboko kuvuga ngo minisante ifite ikibazo gikomeye cyane kubera ko abayobozi ubwabo ntibashobora gucunga ibyo bahawe gucunga ahubwo biri mu tundi tudira utundi mu tundi tubutaka baba bameze nk'abashaka kumuza gushikuza ubwo ntagiye dufite wagira ngo hari uwo barimo bacurana wagira ngo niba ufite inshingano zo kuyobora ibitaro niba ufite inshingano niba uri kuri call center hariya ikintu ubanza kwiga ni customer care ni ubufasha kwakira abantu neza no kuvuga neza iriya mpanuka yabaye mu gatsata baransekeje cyane ariko nta shusho iri hafi ngo narabahamagaye ijwi ndacyarimo kuritunganya uwo kuri call center yanabaza se musigaye mutabara ari uko umuntu yapfuye ngerega ngo namwe abanyamakuru ngo nimugakabye ngo igihe ngo abapolisi baduhamagariye ngo twakire ikodinze turakizi
ngo kandi nanze byirimo kutubwira ngo twakuri codinze ndabwire ni coding uzagenda ushyira wumva ushaka ariko ntago iyi mikorere ihwitse iyi mikorere ntago ariyo tekereza ari nk'umwana wawe bagonze utekereza ari nka mama wawe cyangwa se utekereze kuba ari umuntu wawe bagonze ushinzwe gutwaza ambulance ubutabazi wakora n'ubu ngubu nimba ari ikibazo cy'abakozi bake ni mu kigaragaze gikemuke nimba ari imodoka nke mugaragaze ngo imodoka ni nke bamenye niba abantu bashakana n'ivatiri isanzwe basaba uburenganzira inzego z'umutekano bafashe umuntu bajyane abaturage imbogamizi bafite n'izimwe umutwara n'imodoka yawe ntibatume gusohoka bagahita bakugwatira ati guma aho ngaho igatwara undi muntu bagahita bakugwatira bati yagapfe yagapfe mugumeho ariko se ibi bintu uyu muzimu turaburaguriza hehe so reka nkwereke reka tubihuze none ngo na bagiye kuba baganga ngo hari indahiro barahira ubundi hari ibintu cyane bafite buriya ariko ni n'umuhamagaro rega kariya nakazi dore mu gatsata dore mu gatsata hariye rwose cyo nkundira Teresoro nawe kubaga bw'ibyuma bari standby duhirijwe gatoya tugaruka twigendera umusaza duhirijwe uhita unatwerekeza mu muhima kuri uriya muntu wakubiswe n'abanyerondo ubona barimo gupakira ngo yahise anda nyamugogo gatsata bagaze ahazwiho ku kiliziya nkuko bibona inyuma yanjye ambutiyaje ni nyinshi bitewe n'impanuka imaze kubera hano aho mutigonganye n'imodoka y'ubwoko bw'arava ariko ku bw'amahirwe nta muntu n'uyu n'umwe uhasize ubuzima umumotari wari utwaye iyi moto mubona barimo gupakira ngo yahise akuramo ake karenge naho uwo moto yari itwaye wari uhetse gaze avuye guhaha kugeza amagingo n'aya haracyagaramye mu muhanda kubera yuko bagerageje guhamagara ambulance cyangwa se imbangukiragutabara kugeza n'amagingo n'aya ikaba itari yahakandagira ikibazo cy'ubutabazi bugenda biguru intege buriya ambulance ni ikibazo gisa nk'aho cyaburiwe umuti kuko abaturage badahwema kugaragaza ko iki kibazo cyakagombye gukemuka ariko kugeza na n'iyi saha iki kibazo kikaba kikiri ikibazo cy'ingutu BTN TV mu murenge wa gatsata mu karere ka Gasabo Ndahiro Valens papi tuva kuri iki kibazo rero uhamagara uwitwa Gaspar muri RBC Gaspar akakubwira ati hamagara Marik ariko Gaspar ko ari mutaramo ariko nibyo Marike Kayumba niwe muvugizi wa ministante ariko nanone nawe ntajya kwitaba nakwitaba muhamagare nakwitaba ngenda hita nseze ariko muhamagare nanone ahamuhamagare none urebeka kwitaba muhamagare nakwitaba nje wa selesite umbwire kiretse nimba kuri cyo televiziyo akavuga ati bunange reka mbese arabari bitangaza muhamagare ndahita nsubiza ikarita y'akazi nje tseze akazi muhamagare urebeka kwitaba Ese dukora n'ibintu bitari professional twisegura twite tumbwira tuti uri live turagira ngo tubabaze ku ntambwe ndakibasigamo ntahe impamvu titaba na twite bari tugenda impamvu kigana rwose mu gisigare mu gikore okay Marike Kayumba muvugizi wa ministante impamvu titaba ari yumba ariko message ajya yisubiza ngo hamagara wansigariyeho ngo ngiye kuri Karadu twari nge ntashobora kukwitaba Marika wanyijije aba iki kiganiro tubi wanyijije aba bayi kiganiro turi kumwe ukanyitaba sawa reka ndongere rimwe burya ntukavuge rimwe ushobora kugira ngo yarekeraho uretse ari oya nahamagare biraho ndongere ndishuka nashaka iminota dusigara nyose yahamagaremo natitaba ministante mbute mukiye muri cyo ndi urwego gutera ugira umuvugizi utaje bitaba telefone yewe nibaringa ndabonye bari ntaje yitaba telefone turimo turahamagara Marike Kayumba ni umuvugizi wa ministante nakubwiye ngo wikwimarira umuriro nimba na deja dukurikiye muri ministante akurikije ikibazo cya mayi ntajye yitaba telefone ministre wari yitaba ariko akahita kubwira ngo ndi muna ndi muna ahora muna mihoraho ariko afite akazi kenshi rega barimo akusanya ibyo ariko ako kazi kenshi kadashaka nabe nawe mfa kuyitaba akakubwira ati ndi mu ariko ikibazo nawe mwita bavuga ijwi ryiza nawe bizura kumutumira nyuma kahita hindura ndi umunyamakuru cyati ati ndi mu nama ari televiziyo uramubona uretse RB urakoze cyane Marike Kayumba ku mugaragaro ntashobora kwitaba nanjye ndeze nakubwiye ngo ndahita nsenga ntashobora kwitaba ariko ubutumwa nandi ku butumwa urebe noneho hamagara 112 ubaze uti mpamvu oya ntabwo ngiye guhuruza naba ngiye gukinira kuri ya nimero kandi ngo tujye gukina uyu we ni umuvugizi wa ministante twara mubuze ariko we yitabye dushobora kumubaza igihe kinini tukubura uri live kuri BTN hanyuma Gaspar yakwita Gaspar muri RBC yakwita Gaspar yakwita urumva dushimira ariko nimba dufite umuvugizi w'ikigo ukora muri ubu wa ministere ubyongereho ministere y'ubuzima ifite ubuzima bw'abantu ukaba urimo gukinira ku magara y'abantu
harya babandi ukoresheho bakora bate none sima gukira gutabara yamba gukira gutabara izaza none okay ngo nimisegura ko tujye kuzajya dutoragura imirambo y'abantu bagonzwe cyangwa abandi buretse rero mubivuze neza kubera imikorere mibi imeze none se niba tajya yitaba telefone bikaba bizwi gutya mwirenganya 1914 barita ba nyine ariko reka nkoreke hamagara mu bugizi igipolisi rw'abasamura n'izishuro du ahita kwita nsona kabiri nyine harabazi inshingano harabazi inshingano zabo bakanazubayiriza bakazikira mu John Bosco Kabera reka tunamusuze kabisa ubundi nyuma y'abadege mpita mushiraho kuko yihangane rwose afande wihangane ntabwo na badege kabera kahita kurikira abavugizi babayo muri police niyo ari mu muhanda aravuga ati mu muhanda ndaje nkuvugisha ariko corona yatumye umustari kurusha badege yakoze akazi kenshi ariko ubwo ntuzi badege yakoze akazi kenshi gato nkwere wumva badege ubaye umuvugizi w'iki wa police kuwa mbere gahunda iracyari yayindi kuwa mbere guma mu rugo kuwa kabiri guma mu rugo kuwa gatatu guma mu rugo kuwa kane guma mu rugo kuwa gatanu guma mu rugo kuwa gatandatu guma mu rugo ku cyumweru guma mu rugo ubu none uzarenga kuri aya mabwiriza azabihanirwa urebe ibyemezo by'inama y'abaminisitiri biraje kuza mu kanya hanyuma urimo urabwira virusi izi ndakeka amara agapfukamunwa wirinda kuba ari wowe wari intandaro yo kwanduza abandi kandi wambara agapfukamunwa neza nk'uko bisabwa CP John Bosco Kabera Voice over Ndahiro Valenti umusaza dukunda cyane okay kamera kabisa rero rika ariko twita tunasuhuza n'abandi bavugizi mu ntara nabo kabisa bamagaye barita bari nka Sylvestre twaje amahoro CIP mu majyepfo harya uwo mwe mu majyaruguru hari Hamduni ari mu burasirazuba nawe ni CIP ubwo ni Chief Inspector of Police hakaba mu majyaruguru hari Rugigana yes mu burengerazuba hari nde kandebe ko mukurikira ntabwo mwikaneze ko mu byo kigali harimo Marigoretti Mutesi nawe uramuhamagara akakubwira akabanza guseka akakubwira ati papise none habaye iki kandi papi ewe tako none se kandi habaye iki kandi papi reka tunasuhuze Umuhoza Marie Michel ubwo tugiye kubavugiza umuvugizi wa RIB Marie Michel rwose nawe aragerageza nawe isaha wamuhamagara kandi noneho we ni umuvugizi umwe yari igihe atakwitaba nawe cha icyo gihe abari mu nama ko kohereza message icya kabiri umenye ko ari umubyeyi we none n'umwe noneho n'umwe mu gihugu cyose ariko arabazwe bya rusiza abazwe bya he na he abazwe ibi mukanya ubu turatunamubaza ibyaba abanyerondo bo kumuhima twerekeze kumuhima turagaruka twitaba telefone terezo twerekeze kumuhima tugaruka twitaba telefone tuza tujya mu irimbi noneho abaragira mu irimbi mushinyagurira twerekeze noneho kuri za kampani zigize ibitabashwa harya ni roko ibitabashwa ariko bigiye gusiga abanyarwanda kure kubi turava hano kumuhima tujya kuri roko tuvuye kuri roko tujya mu marimbi tujya mu irimbi ariko tutajya guturamo ariko ari n'inkuru nawe ari n'inkuru nawe nyo washyizeho y'uburyo bw'esikoro buri kugenda buzamo ubw'esikoro polisi y'amataye muri iyo mino yo kuza kubye tubigarukaho iracyari BTN TV ikiganiro ni ibivugwa mu cyumweru ndi Ndahiro Valens Papi Celestin na Urusha Amaboko ndetse na Jonathan kutoka Rusizi mutoka toka mbari hapo pale Rusizi none se bamufashe ku manywa baje bakubita gutya ninjoro ntago bamwikira ahantu abantu batareba bagahita bamujugunya nk'ahantu tutabona ubuyobozi bwanu bwabikoze hiki ngabariya bagiye kwihisha abayobozi ngabariya abaturage nibo batanze ubuhamya ariko abayobozi bagiye kwihisha abayobozi babibonye barigendera abayobozi babibonye bakigendera n'abashinzwe iki barahari abakuru b'imisibo hari n'umunyarondo urimo hari yabirukase bose mu gitondo cyo kuri iki cyumweru tariki 21 mu kagari k'amahoro mu murenge wa Muhima nibwo hagaragaye umugore uri mu kigero cy'imyaka 25 y'amavuko aho yari agaramye ku muhanda harimo kuboroga cyane ngo bitewe n'uko imodoka y'abanyerondo y'umurenge wa Muhima yari imufatiye Nyabugogo ikamuhondagura yamara kumugira intere bakamushyira mu modoka bakaza kumujugunya muri aka kagari k'amahoro ubwo twahageraga bamwe mu baturage baganiriye natwe bagaragaje ko icyifuzo cyabo ari uko bano banyerondo bahanwa ngo dore ko ibikorwa nk'ibi ngibi by'urugomo badahwema kubikorerwa n'abanyerondo ubuyobozi burebera abaturage bongeye kugaya imyitwarire bamwe mu bayobozi bo muri aka kagari yaba b'umudugudu ndetse na ba mutwara sibo kubera yuko ubwo bakozaga amaso itangazamakuru
bahise bakizwa n'amaguru bakanga no gutabariza uyu muturage waruri mu kutaka ko ayumva ko umugongo bawuciye ndetse n'imisatsi bakaba bari bayipfuye. Je none nkibaza impamvu umuntu ashora kugira ikibazo akamara amasaha ane ari ku muhanda bigaragara ko yahohotewe kandi se ko yakubizwa imbere y'abayobozi hagera n'umuyobozi n'umwe ndashobora kuba yakwitabira ikibazo cy'umuntu tukaba dufite impungenge ko n'umubyi uriya mubyeyi ashobora kuba yagize n'ikibazo ashobora kuba yagize ikibazo mu buryo bwo kutinda kuba yahabwa ubufasha. Murasaba iki cyangwa imyitwarire nk'iy'abanyerondo yo mubona yakorwa hiki? Imyitwarire y'abanyerondo bisaba ko wenda hari bakigishwa abanyerondo mu gihe abanyerondo bafite umumaro banadufitiye umumaro pe abaturage ariko none ikibazo gihari abanyerondo bakwiye gutozwa bakara abantu bize ugafata umuntu mbega ikintu akumunyerondo akaba ari wa muntu uzi icyo gukora uzi agaciro k'umuntu ntagari ugupfa gufata umuntu ngo ugende ufate imbobo ziri yepfo zizane uzihereza imyenda ubahereza imyenda abandi usanga aribo bantu bagenda bangiza kuko bigaragara nimba umuntu yaje mu modoka abanyerondo bakamuzana bakamushyira ahangaha batamushyikirije inzego z'umutekano nimba nari mu makosa urumva ko umuntu wabikoze afite ntabwo ibyo yakoze abisobanukiwe. Uwakubiswe uvuga ko mu busanzwe atuye mu murenge wa Gatsata ngaho yazanywe n'imodoka y'irondo ry'umurenge wa Muhima akaza kujugunywa hano muri aka kagari k'amahoro asigasiwe n'umugabo watabaye bwangu badutangarije uko byagenze. Hari ndi Nyabugogo nge na mama bari bambuye binyabagenda mutoreye yirukase bahita banshyiramo banshyizemo bakaza bankurura imisatsi bankandagira banyicayo ati ko muri kunyica turakujyana ntabwo ati se mwanjyanye neza mukangeza ko mukakunze ko bajyana kuri stade munjyanye uho yango cyo dushaka turagikora bagenda banyicaye bankurura imisatsi banigishaga n'isarupe tugeze hano ndababwira ati se barambwa ati hava mugende ndabwa ati ntabwo mwankuramo mwamugaje munjyane nafite amafaranga 25 barambwira ati icyo twashakaga twagikoze baramfata baranaga banaze mpita mfata umunyendo ngo batanaga ngo hasi tuhita tugwana hasi abana hano bari bikomereza barigendera ntabwo nzahanuzira. Wari urimo gukubitwa n'abanyerondo bangahe imodoka wari urimo wamenye iyo ariyo? Kuko nandi mpamvu hagati y'abanyerondo benshi ntabwo namenye iyo ariyo ariko ndabazi n'abanyabugogo n'amazina ndabazi. Amazina hari ayo uzimo? Harimo Jean Marie na Harera na Maso harimo n'abanyerondo benshi n'abadaso. Urumva umerewe ute? Umugongo banyicaye ku mutwe nibo bari banshyizeho ivi batsikamiye ku mutwe bananyicaye. Ibi ni ibiki ufite mu ntoki? Ni imisatsi bankururaga indi bayijyanye mu modoka. Nyuma y'igihe kingana n'amasaha 3 n'iminota 20 umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari k'amahoro Kayigire Patrick yaje kugera aho uyu mugore yaragaramye ahita ashaka bwanga imodoka imugeza kwa muganga kugira ngo abe yakwitabwaho n'abaganga. Naho ku bijyanye n'iki kibazo aho abanyerondo bashyirwa mu majwi ngo byo baba bagiye kubikurikirana. Ibyo bavuga ntabwo namenya niba ari ukuri cyangwa atari ukuri. Nsanze umuntu aryamye hano mu bice igiye gukorwa turi gushaka imodoka iraje hano ubwo ari iy'irondo kuko iy'irondo iri mu kandi kazi tugiye gushaka indi modoka iri purive uyu nguyu ibanze mujyane kwa muganga abanze agere kwa muganga hanyuma ubwo niyoroherwa kuko ni mukuru aratanga ikirego niba hari ababikoze bashyirwe mu butabera. Yaba imodoka y'urwego rw'ubugenzacyaha ribu ndetse na polisi batunyuzeho bararebera ubundi bikomereza ingendo zabo ntihagira icyo bashaka gukora ku bijyanye n'iki kibazo cy'uyu muturage wari ugaramye ku muhanda ari nacyo abaturage baheraho basaba ko bakagombye gutabarwa ngo dore ko imyitwarire nk'iyi y'abanyerondo yo guhora bakubita abaturage bakabagira intere ndetse bamwe bakanakurizamo gupfa atari bwo bwa mbere ihagaragaye. BTN TV mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valens Papi. Nuko niko kamaze ninge oya banza ushimire papi ubundi ubone ko ninge ndashimira papi reka kamaze ninge none se uranenga Harera uranenga amaso harya unande cyo ni uracyumva kandi mu Harera umupolisi yicaye mu modokari dutangira imisoro
akabona anyuze ku munyarwanda ngakuri yagatambuka ntarabimunga buryo ati reka ndi uko bimeze arya ndirimbuye niyo badibivugaga ngahaca base barakikira barigendera kuba muri ADPR nizura zese subiramo twumva akikira ariko iryo jwe ntabwo ari ry'abadepi barigendera iryo jwe ntabwo ari ry'abadepi abaturage ikintu bagomba kumenya abadiva fazari wahuma ndabujura kuguma byivura bigara ziragomba yacu ni imisoro yacu imu polisi rayicaye mu kabona ari kugenda guke yigira uko yigize umwatari atambutse ahantu hari ikibazo nkakiriye agatambuka ngo se tubare ko ari nka bimwe papi yavuze ngo bamwe babaturage bavuze ngo umuntu yapfuye ho usanga nyine utabasi bwihuta umutekano niba ashinzwe umutekano agasanga abantu bari kuyoga yoga cyatahagarara ndamenye ikibazo kiraho so iki ni ikibazo kitanoroshye abawambwa ari ku nzego z'umutekano nk'uko Jonathan bivuga kuhanyuro zikagenda ikindi irira cyari irondo ry'umwuga ariko numvise baraturage bamwe bavuga ngo ni imbobo ngo bagenda bafatira bo bonye bose ubwo rero niba muhima mukoresha imbobo abanyerondo ari imbobo ni ikindi kibazo oya abanyerondo maze gukora irondo ry'umwuga nyine abantu basobanutse ariko imodoka hano nta nubwo ikingi nyireba mu ishusho yaba abanyerondo gusa hari imodoka itwawe n'umuntu ushinzwe kuyitwara kandi we bari inkera gutabara uriye bari rizavu abari rizavu kandi ukuriye aba banyerondo abakuri wa rw'umurenge none kumudugudu ni rizavu nyabugogo umukwe nyabugogo umushyize mu modoka n'una mujyanye ku murenge cyangwa se ahandi cyangwa no kwa muganga da uje kumwisha ugiye umukubita umwicaye ku gikanu uje kumwisha ahantu runaka ariko ngo basigaranye umusatsi babanza ro bari bakeneye imisatsi bayipfuye ubwo niyo bari bakeneye muri abari imisatsi wasanga ro bari bakeneye mugani wa serisite niho ndese ko ryo batwaye bafashe uwo bari bahondaguye bagize intere baraje barajugunye batire mu kagari ni kugasi ni mu kagari aho bagose bahanda bajugunye simbonye aragasima hafi ari ako gasima naho yavuye ko muri wa murima w'ibigori aza hariya ku muhanda hariya ku kagari kamwe urakunda ku bintu by'amakuzungu hariya ariko se ibi bintu ndibaza imyitwarire y'abanyerondo kari ikintu cyakomeje kuvugwa cyane Celestin ibi bintu noneho hari umwe mu bayobozi wansekeje ariko se ngo nk'ibi ngibi ngo ubu bintu bunkoreye koko ngo ntago bikwiye ntago ibi ariko wamuvuze se nkuvuze nzakuvumba kandi wo muyobozi no ku rwego rw'akarere tekereza ngo nawe tuziranye ngo urajya gukora ibi nuko ngo kumenyana bivuze gushyigikira amafoto ugashyira ibi bintu barakikira barije kandi ejo bundi bazabari mu twabigezeho twabigezeho umuturage ku isonga umuturage ku isonga umuturage ku isonga ariko umuturage agomba kuza ku isonga ariko abakozi bibi bagombye gukurikiranwa nyine ku ruhare rwabo ku ruhande rwabo ariko ibintu ntibikwiriye ariko umuhima akunze kuba iyi ntuzi zikese mureke twakira abantu nka batatu kuri telefone tuze twerekeza ku bifi binini nabyo ni bifi eh bamuri iki bampo ari muri lockdown yavuze ngo umuyobozi wanga kwitaba telefone ngo ni baringa oya bamorisha ntago simizi ni message yawe ntago ari ushobora gusanga ari mu masengesho ubwo ari ku cyumweru ari masengera mu nzu ariko se amasengesho ahoraho ko ari ya nama ya minisitiri w'ubuzima ihoraho uzamuhamagara ejo mu gitondo oya nyine azaba ari mu masengesho nyine ubuvugizi niba bumugoye dore ikibazo cy'imikorere mibi ni ikibazo ashobora kuyobozi ingaruka zitera ubu mu bugesera hari umudugudu watewe undi mudugudu bajya kurwana ngo bitewe n'umwe mu mudugudu ubayeho ari ibisambo ukajya kwiba ahandi ubuyobozi bukomeza kubirebera abaturage bafata umwanzuro wo kuva mu mudugudu umwe bajya gutera undi mudugudu bajya kurwana nawo ibi mirwano ihuje imidugudu ibiri umudugudu watewe undi mudugudu ngaho wari unyumvire ariko ahandi ho bidukura bishyira none se abayobozi wa mugani bameze nk'abaringa abandi bahari abagombye gukemura ibibazo ntacyo bamaze bamwe na bamwe iyo umuvugizi umuhamagaye inshuro ebyiri reka twakemure kuri telefone hello ugasanga bageze imbere y'abaturage akaribo ngo telefone twohereze ijwi hano ibanga abanyarwanda tugendana ngo ni abanyamahanga byara abantu bakitwireza hejuru bagatsimbuka yes reka twakwakiriye amahoro bakwita nduherereye he ndi mu biryago nyamirambo wowe mwebwe abanyerondo cyangwa se mubanye mute kandi abanyerondo turabona bakwiye gushyiraho abademobe ni benshi badafite akazi n'abo bazize sitirine y'abaturage
Okay. Igitekerezo ku nkuru twabagejejeho zitandukanye ni iki? Unatwibwira ariko? Gwewe nitwa Kariste. Kandi njyewe n'ikiganiro ndagikurikira hano kuri televiziyo ndimo ndareba papi. Na Celestine na Jonathan. Ubwo njyewe kuko abanyerondo nanjye hari ibyo mbona baba bakora bitajyanye byiza kabisa. Ariko okay. Bamwe ni nabo usanga baniba abaturage ari abanje bashyirwa mu majwi kare nabo bibo abaturage. Ari mabandi acukumbira. Ari n'icyo abaturage bayo bavuga ati bafata imbogo kaza. Reka tubanze tumwumve umwanya we. Niba ntacyo ndi turagushije koze. Okay, rakoze cyane turakira abandi babiri. Abandi babiri. Ubundi dukomeze twerekereza kuri Roko. Ho bari banadukubitiye. Roko ateri ya Rukara niko. Ni Roko y'ikinyarwanda murayumva. Alo. Bitin alo. Okay, kuri telefone ntawo hari hafi. Nimba utari uhamagaye ntuvuge, ntabwo baratubuza gukomeza. Yego. Yego. Gabanya volume ya televiziyo yawe my friend. Nimba utari uhamagaye. Alo? Alo. Eye ndakumva ni Moise Irubavu. Yego Moise Irubavu bimeze bite? Ni Moise Irubavu. Turakumva cyane. Tanga igitekerezo cyawe. Icyo kibazo cy'abanyerondo kabisa ebana ahantu hose bikiba gikabije. Okay. Uyu muntu rero Terezo dufashe twerekeze muri Roko tugarukemo mbere uko tugera muri Roko tubwire abantu kimwe ka konsinye gatoya nuduhamagara ugabanya volume ya televiziyo yawe cyangwa se ujye hirya yayo ntabwo ushobora kudiga igitekerezo urimo wiyumva umwanya twa dufite ni mutoya twa dufite byinshi tugomba kubagezaho dusigaranye iminota 25 tugomba no kubyaza umusaruro hagatombararikira ko saa 10 zuzuye kugera isaa 11 turaza kuba turi kumwe n'umuyobozi w'akarere ka Nyanza bwana Ntazinda Erasme turaba tureba isura y'akarere ka Nyanza. Nyanza murabizi ko ari ku gicumbi cy'amateka hari ibindi bibazo bitandukanye hari by'imibereho ariko kandi meya rwose nimwe dukurikiye nturi buncike ntakubajije ku kintu kijyanye no kuvuga ko ngo ntubonye igiti for ntiyazweguye ngo yanyereje amafaranga 500 na barangije nyine baramusaba gwafeho arangije yahindutse meya yaramugurukanye imitangazamakuru ati meya aranyanga ati yamye ngendeho ni mu ndumurenge nuba kigenda turaza kubazanya kwa meya ibikorwa n'ibyiza byagezweho ariko se koko waba wanga gitifu koko akavaho ese ari nzanga no mu bayobozi ngabo mu gusambanya abagore babandi ngabo mu bintu so ubwo rero abanyenyanza abadukurikiye abakomoka za Nyanza n'abandi ubwo turaza kubana kuri iyo saha reka tubanze tujye kuri Roko Twerekeze muri Roko tugaruke mu kanya gato cyane abakozi basaga 30 nabo babyukiye kuri kampani y'ubwubatsi ya Roko aho bavuga ko ngo birukanwe mu buryo butunguranye cyangwa se mu buryo bunyuranyije n'amategeko bakaba basaba ko amafaranga y'imperekeza yabo bakabaye bayahabwa ndetse n'amafaranga bakoreye mu kwezi kwa 12 bakaba bayahabwa ngo kubera ko ibingibi barimo gukorerwa birimo kubagiraho ingaruka zikomeye cyane tukaba twarayikoreye mu gihe cy'ukwezi kwa 12 mu gihe cya Christmas cyo kwafuka gombe kuba twakagiye muri konji ariko bitewe n'akazi kari bari badusaba ko twakora muri konji yacu bakazabitwishyura kandi mu kuyitwishyura bari butwishyure mu gihe kitarenze iminsi 15 ikibazo kiduteranyije rero ayo mafaranga y'icyo gihe ntawe turabasha kubona ayo mafaranga bitari n'ibyo igihe kiragera bataranaduhemba amafaranga igihe kiragera baduhagarika mu kazi tujya muri konji y'amezi atatu ya shomaje amezi atatu turayakora turayarangiza biba ngombwa ko baduha batwandikira impapuro za nyuma z'umukoresha biba ngombwa ko bagomba kuduha ibyemewe n'umukozi none bigeze finali ubu batubwira ngo ufite ikibazo ajye kwandikira akarere abarye ubu tumaze amezi agera muri atanu nta muntu ukora ku mafaranga kandi twarakoze twishyuza ngo mwageze hano babuze kwinjira n'umuryango urafunze sinzi niba mutabireba abitwa bakaju bahembwa ni abaki abakaju ni abantu badafitanye amasezerano y'akazi ni ukuvuga nkanjye maze imyaka 8 nkorana na bano bantu mu myaka 8 narakoze muri Christmas amafaranga sinigeze nyabona
kugeza n'isaha bambwira ngo nihangane buri gihe ngo twihangane hakaba n'igihe muza bakabakingira hanze n'ubu ngira ngo murabibona nabwo bafunze imiryango yabo kugeza ubwo batubwiye ngo tujye kurega ku karere ni ukuvuga ngo impapuro uko zigenda zigaragaza ibyo batugomba dore uru ni urupapuro rw'umukoresha wanyuma amafaranga wishyuza hamwe yose nangaye n'imperekeza yawe ni 225,000 na magana ingaruka ni nyinshi mbo dore nk'iki kigo cyatwishingiye imyenda muri banki ya beka abenshi dufite ni muri banki zose abenshi dufite imyenda ya banki baduhaye amakontara y'ibicupuri atemewe babwirwa n'iki ko ari ibicupuri tujya gusobanuza nk'abantu batazi ururimi barakubwira ngo ugomba kwishyurira ngo ukirwanaho kuko ngo wayakiye bizinesi kandi wishingiwe baguha kontara igaragaza imyaka bazaba bagufite ubakorera nk'umukozi kugira ngo ubashe kwishyura umwenda ahubwo bakakwirukana bakazana abandi bantu bashyashya mbo bikarangira ubu ngubu twagakwiye kuba turi kwishyura amafaranga y'abandi y'amabanki ariko ubu bari kutwandikira ikirarane kandi ntacyo bazadufashamo niyo mperekeza nakabibonye banyigaheraho ariko nayo bashaka kuduha bari kutubwira ngo tujye kurega akatubwira ngo i Kampala kajya ntabwo twakoreye i Bugande twakoreye mu Rwanda ubwo rero tugasaba ko mwaturengana ku kijyanye n'icyo kibazo cy'amafaranga yacu ingaruka ya mbere ndi mu nzu ikodeshwa kandi uwo dukodesha yumva ko korona yarangiye ubu ngubu ibintu byo mu nzu babitaye hanze mu gasuzuguro gakabije bamwe mu bayobozi b'iki kigo cya Roko twahamagaye kuri telefone zabo ngendanwa batwemere ko bagiye kutwakira kugira ngo bagire byinshi badusobanurira kuri iki kibazo ariko mu gusanga turimo kuvugana n'aba bakozi mu buryo bw'amajwi ndetse n'amashusho bahise basubira muri ofisi zabo niko kwegekaho imiryango nitwa Ndahiro Valence Papindo umunyamakuru wa BTN ikibazo cy'abakozi banyu bavuga ko birukanywe mukagenda nta badahawe ibyo amategeko ateganya kuri ofisi niho ndi hano hanze ikibazo cy'amakampani afatwa nk'aho akomeye cyangwa se y'ibikomerezwa ntabwo aribwo bwa mbere atunzwe agatoki mu kwambura abo yakoresheje ndetse bakanirukanwa nta mperekeza bahawe ari nacyo bano bakozi bashingiraho batabazanya ku wa perezida wa repubulika Paul Kagame ngo kuko niwe wo kubarenganura ngo mu gihe iyi kampani yo irimo kubicira kurwara nk'inda nkubona cyo kintu cyo mu kazi ariko ikibazo ubu mfite ni uko njya gusaba akazi ahandi bitewe n'uko nkoresha aka kaboko niko nakoreshaga bakambwira ati nta kazi bashobora kumva niba umaze kubibwira umukoresha wanjye nyine wakoreshaga bimubwiye arambwe ngo ningende mu kazi nikaboneka bazamfasha ese muri ino minsi ndambayeho ute nk'abandi bari gukora yaba ubuyobozi bw'akarere ka Kicukiro ndetse n'ubuyobozi bw'iki kigo cya Roko ntacyo bashaka gutangaza ubwo baragira icyo badutangariza tukaba turabibageza mu makuru ya Chata BTN TV mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valence Papi ane ninjoro bamutamwe okay ariko papi gato mbere yuko tugaruka uravuze ngo nibazagira icyo batangaza kuna herutse uhamagara vuri hanze bakubwiye ngo baraje bakurebe baraje bakurebesha ijisho gusa bashyizemo rinete ngo zafimira abonyari wambe uri kumuhima bakurebeye mu kirahure byagenze gute haje uvuganye n'umuntu uravuga uti ndahari turaje tukurebe hanyuma bakurebye se yaraje asanga turi ku interviewing abari abakozi bavuga karengane kabo bakorewe ariko ko mararacira ahita asubira muri uyu munsi aracira cyane tekereza ndangije ngo uretse gato ngo niki ngo ni umukobwa umukobwa ucira se abantu ubona rwose avec confidence nyinshi cyane ariko kumura agaciro nizere ko udashaka kumwita umushizi w'isoni umushizi w'isoni gusa hari umuntu narabivuze ngo mu gasuzuguro gakabije ni umushizi w'isoni mu bicyane nyine navuze nizere ko atari kushaka kumwita jewe arenze n'umushizi w'isoni jewe uko bivuze sinamubonye niko nabyita mu cyaro uzi yabo bitaga ingare mu cyaro ko ntabwo ari we mvuze genda niba ndavuga hari ahantu mu cyaro twabaga mu mugizi ba Moses oya adiragira unyumva nabi njye mvuze ibyanjye ko ndi kunasubiramo njye mu cyaro iwacu twararagiraga hari igihe twaragiraga noneho hari umukobwa twitaga ingare yaragiraga urumva ariko kumana nk'uriya se
Sasa rero nizere ko ngo ubu ngo wenda nizere ko abubu ubwo wenda nagira ngo ibyo nibya kera abubu ngira ngo bafite umuco wenda ubwo impamvu navuze papi nisize uko amubonye wiko ku muyimbe nje byo nivuge nivugiye byaho da ikingeje muse abubu we abu No, byari kintu kimwe harya roko ntabwo ari imwikora harya ni bisterine ibigega hari byo njya mbona byanditseho niba ari roko uravuga roto tank iriya ni roto indi roko sikora iki roko ni igikampani cy'ubwubatsi ariko cyubaka ni nka kuri nk'uko tuvuga za Horizon ni cyangwa za yego cyangwa za NPD contract the same none ikintu kibabaje Aba babikora ibi ngibi na abanyarwanda barimo guhemukira abandi banyarwanda bene wabo bakorana mu gihe abo banyamahanga bareberera izo company bo bazikuremo twabo bakagenda cyangwa se bakanavuga bati murebe umwiryane hagati yabo ariko ubundi niba nakurikiye neza noneho nageze muri office ngende injira ndavuga si bibaye uhenda siwe ndakomanga bangagira nsunze zagurugira fungwe ndinjira badusohoye nka Nkamabandi ariko nge ndibaza ndimo ndareba ikintu kimwe aravuze ngo nabajya ubuyobozi bwa televiziyo bwa mpaye nimero zona akabaye mvugisha bavuze ko bararekaramye bahamagara abayobozi b'ikigo bati byacitse mwatuvuze nta rwari twageze mu nkuru kandi twagiyeyo batwi mu mwanya ndamuhamagara uwo nahamagaye arambwira ati rero nanjye ndi umukozi singiye mvugira ikigo ariko ibyakorewe abakozi bagenzi bacu ntago ari byo Aha, uwo byibura cyo nashakaga. Ama nimero ngo yundi ngo nimbari ngo nimbari suruse wat. HR human resource. Ngo ni HR rwa bishobora. Arambwira ati rero papi nibyo inkuru twarayibonye, ngo ariko buri ana nyuma ngo twashatse kubavugisha ngo dusanga mwagiye. Mwashatse kutuvugisha mwana dusohoye. Yamaze arenze inkuru. Urumva? Mwasohoye nk'iki mbwihaza umuntu mu musora nk'imba wari wabona imbaraga si yige kwirukana ukabona ngo ukavuga kwica kurwa. Utera amazi mu nzu kugira ngo ugende. Eh. Ikava mu ivumbi. Ibi bikampana ahanini bifatwa nk'ari bikomerezwa nimba biri hejuru y'amategeko ntago mbizi. Cyakora uyu muyobozi mu ijwi rituje yambwiye ati papi ikibazo twarakibonye kandi twaragikurikiranye bariya bakozi bamwe muri bo twabashije kubaha ibyo tubagomba abandi tuzabibaha ndavuga ni proofs z'ibyo uri kumbwira ni izihe ibyo bintu wabikoze ati ku wa mbere ubwo aravuga ejo agomba kuba afite impapuro zibyerekana ati muzaze tubereke igihamya ngo noneho mu ijwi ry'ubwishongozi bwinshi ngo cyangwa se munahamagare babandi babahamagaye Urabyo urumva ndibaza aracyishungura nubundi ibi bintu ariko bizacika ryari ese kuba nico kintu njye mvuga urakeka ko uwo mwanya uriho wowe udashobora kugiriramo izo mpanuka uriya mu kinyarwanda wapfukiranywe uri irimo kujya gusaba akazi ntabashe kukabona kugeza ubwo arimo kutabaza wowe udashobora kuzagiriramo izo mpanuka bikakuzira icyo njya abandi rutakwibagiwe icyo njya mbwira abantu ntabwo mbimwifurije nta n'umbyifurije ariko buriya ari nk'umwana we cyangwa nanze kuvuga ari we ukaba ari ucika ikiganza wahita umenya uburyo ubuzima buryana sibyo vuga ngo ari we ubuzima buraryana agahwa kari kundi gahandurika mu buryo buri spesifika ikindi reka nitangira inama nka mwene Sirake ntabwo ngiye kubasomera muri bibiliya ariko icyo nababwire mwukabyaramwe mukanya ndaza kubereka turaza kwerekeza mu irimbi mureba nabandi bashinyagura wenda babafata nko gushinyagurira mwemera yuko kuri isi twirwa bamwe twirataho wemera yuko ikibanza cyacu kingana kirangana nugenda bakagwa hegitari ngo muranshyimura muri hegitari kirangana Jonathan ndabikubwiye nawe udukurikiye uri we wese kirangana nugenda mwirimba ukavuga ati giye inote mfite mu mpe hegitari hariya nibazayigushingura hibwe za mpeka bivugiye hano murongo wa telefone turakwakira uri tugaruka twerekeza kuri mwirimbi muze no kureba imva zirimo nusanga ari umuntu ufite hegitari uzikuza uyishyire hejuru wigira icyo wigira igitangaza uzasanga hari ahantu uyu mubiri uyu twamba Hara ni mikoro ndiwe nange ejo nzaba nayivuyeho haza abandi. Sesa hara hantu tuzagera ugasanga twese do ikibanza ni kimwe ewan. Niba ahubwo hari inkuru ndimo mbakurikirana yabasigiye bananusura hubu. Nureba nabibazana kunusura hawe. Hari abantu banusura imva bakagushingura bari kugushyira muri metero n'icyo ukajya muri metero. Bakakuryaho metero. Alo. Okay, yunga isagenda. Wasagenda. Turakwakira adahari Terezoro hitwerekeza mu majyepfo. Halo. Mwiriwe neza. Mwiriwe. Kibi bikampani by'ibikomerezwa cyangwa bifatwa nk'ibikomewe bikomeje gufata abanyarwanda nkaho ari gasasiro. Ubona hakorwa iki? Eh.
izi kampani rero ikibazo zitwaza ko zifite amafaranga yego kandi amafaranga n'agaciro k'umukozi nawo bihuriye yaha kwego icyo dukeneye kumenya ni kimwe nimba izo kampani zije kugira ngo zijye gukorera mu gihugu hari amasezerano zihabwa hari abakozi bafite kontra hari n'abakozi ba nyakabyizi nihajye itegeko rivuga ngo umukozi wa nyakabyizi ibyo agomba ni ibi noneho n'uwa kontra ibyo agomba ni ibi none se nkuri iri kubarega kontra z'ibicupuri inyandiko mpimbano ziteganya iki ahubwo hagatayo icyo nibaza ribu y'ubwayo irateganyiriza iki bari abatanze kontra z'ibicupuri kugira kuri iperereza ifite ikofi idahinika ubwo nimba bitwaza ko ari ibikomerezwa bakaba bafite amafaranga batanga kontra z'ibicupuri icyo nacyo ubwacyo kigomba gukurikiranwa kugira ngo tumenye ko ikibazo kimeze urakoze cyane unafite na minisiteri y'abakozi ba leta n'umurimo ubwo nayo igomba kubikurikirana urakoze cyane ubwo twizere ko nta no hejuru y'amategeko niko bimeze dufite na inspector ku rwego rwa buri karere urakoze ariko mugani ibi bikampani mugani w'uyu muvandimwe biba bifite ikofida abasha guhinika ariko itahinika itagira gute n'abanyarwanda bakorera reka twerekeze mu majyepfo y'u Rwanda ku minota dusigaranye twerekeze mu majyepfo turagaruka twitaba telefone alo twakwakiriye ego meze mute tumeze neza cyane ninde tuvuga neza cyane kiganiro cyane mu mirenge ya Gatare abo bashinzwe umutekano b'inyara gutabara barakosheje barakosheje basigaye bakoragura abantu bakabashyira ngo mu irondo ry'umwuka akaba aribo biba rwose ntibashishoze bashizwemo inyara gutabara ntabwo aribyo rwose urakoze cyane asansana reka tujye alo umuntu wa nyuma yego alo ko twakwakiriye ukaba numva urimo kunyumvisha umwana nze murere muhoze bimeze bite rero twerekeze ihuye oye muhanga tujye bita mu kinini twerekeze mu kinini rebe Celestin avuga ati singe uragize ihene ishingwe mirimbi rya kinini rere mu murenge wa Shyogwe mu karere ka Ruhango mu majyepfo y'u Rwanda kimwe n'abanyura kuri ririmbi bavuga ko baterwa intimba kandi bagashengurwa bikomeye n'uburyo bamwe mu baturage usanga bigabiza ririmbi bakadiragiramo amatungo ibyo bo bavuga ko ari nko gushinyagurira ababo baharukiye kuri ririmbi uhageze usanga ihene ari nyinshi cyane abantu baragiye izindi ziziritse zirimo zirisha n'ese ikibazo irimbi bariragiramo wenda urugero rwiza nk'aba bakoteye nta kibazo none se aba bo hasi urabona hatarimo ikibazo dushyiramo nk'umusaraba abacishije bugufi twashyiramo umusaraba kubera kuragiramo wagaruka ntumenye ahantu umuntu wawe yari ari kubera ko amatungo umusaraba yawukuyemo kandi mu gikristu muri gatolika igihe batubwira ati mujye mujya kwirimbi guharuraho ni ukuvuga ngo n'ubundi umuntu apfuye aba agomba icyubahiro cye kuragiramo amatungo n'ubundi ari ugutesha agaciro umuntu ushyinguwemo bose muri rusange aha niho bahera basaba ko inzego z'ubuyobozi zakagombye kureba igikorwa kuko ngo ibi ntaho bitaniye no gushinyagurira uwitabye imana bivuze nyine ko batajya baragiramo nyine abashinzwe ibintu by'ubworozi bakagombye kureba bene amatungo bakongera kubakangurira ko amatungo agomba kuba mu rugo kuko ntibyemewe ibi byatumye twegera ubuyobozi bw'aka kagari ka Kinini dore ko atari na kure y'aho ibiro by'aka kagari biri maze umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari bwana mu Rwandashyaka Eric adutangariza ko ngo babaca muri ihumye ariko nabo ngo banyuzamo izene bakazibona gusaburira abaturage akavuga ko bagomba kwibuka ko ihene imwe ngo icibwe amande y'ibihumbi bitanu abantu nka bariya baragiramo ihene hari nababonye ari ihene mu by'ukuri nk'uko bisanzwe iyo amatungo yagiye ni ishyamba rya leta nubwo hari mu irimbi ni mu butaka bwa leta iyo baramutse bamufashe cyangwa turamutse tumubonye ubuyobozi bw'umudugudu bumutugerejejeho cyangwa natwe tukamubona turamucyaha tukanamwigisha byarimba yasubiye tukamuhana ihene buriya mu mpande n'ibihumbi bitanu iyo tumucyashye tukamukatira nk'iyo gitansi byanga bikunda nagasubiramo ntago bikwiye niyo mpamvu nyine navuze ko
bagomba gucyahwa kandi bakabasha no gucibwa amande bakabashakira ibihano. Inyigisho zihoraho n'ubukangurambaga icyo nababwira nuko iyo itungo rivuye mu kiraro yabihene cyangwa inka twebwe dukora ubukangurambaga yuko inka ndetse n'ayo matungo magufi agomba korerwa mu kiraro. Ubwo rero niyo nyigisho tugomba kubahereza tukongera tugakora ubukangurambaga. Iyo ubonye baragiye mu irimbi ushobora no kwibaza uburyo bikorwamo mu gihe ubundi amatungo ubwo yatemereye kuva mu birano ngo asohoke mu gihe ataba ari mu rwuri, ukibaza niba iririmbi ari ryo ryabaye urwuri bikakuyobera. Aha ni mu irimbi rya Kinini, izi ni ihene mubona ziragiwe muri iririmbi, ntabwo arije mushumba, ahubwo ndageze mbona ni ikibazo nk'ijisho rya rubanda cyangwa se nk'umunyamakuru. Ushobora kwibaza abantu baruhukiye muri iririmbi niba ibi bidashobora gufatwa nko kubashinyagurira cyangwa se kubatesha agaciro bikakuyobera. Mwirimbi rya Kinini ni mu karere ka Muhanga ni mu majyepfo y'u Rwanda. Ndi Selesa nta wirusha amaboko BTN TV. Utewe na nyabingizo mwirimbi cyangwa urashaka tukurambika ibiganza se? Iriya hene ni pia rawirimbi. Ni pia mvano. Ese se ni mu bugizi w'ihene. Nebo no. Ariko nabivuze neza. Kira ni ikibazo gikomeye papa. No, ahubwo aba hari ihene mwegereye gahebe nimba riri biri kuvugira izindi. Yavuga iti kuduriza ugahanga. Buriya yari yivuze ngo uraturaburije tuzajya turisha he. Kuko ndakeka ko muzita kirimo. None uyu mwegereye urebye umupira Celestin yambaye n'uruhu rwiriye ende urabona bisa wagira ngo yegereye mikoro neza ihene mbona. Ariko murebe oya ntacyo uvuga ibyo ushaka ukiriho nagira ngo ngire n'inama abantu mubonye ari hari imvira uti yindi kugira ngo babandi bishyire hejuru banyireke ko bazabateranyiriza nk'ebyiri byibura mu kabariho mu ruhukira paul ku gisozi ngo yumve banyujije kuri twitter yabo wenda iyi nkuru nashaka ko tuyigaruka tukareba ubuzima uburyo amabirimba bungwabungwa ni ikibazo gikomeye cyane urabyibuka inyamira bamugeze kugaragaza ikibazo nabwo niba wayikoze y'amarimba atabungabunga ugasanga imivu yatangiye gutaburura abanyakwigendera. Urumva hari n'ahandi mu gatenga none nasanze biba amakaro. Urumva ko bibaga amakaro none ugasanga abandi nabo ibi ni ntanu ho kubaho abaruhukiye abantu. Urumva ntabwo cyakora bagira ubwoba batinya umuzimu noneho gitifu gitifu ngo niba ari ihene kimbabaje kikanira agahinda gitifu uravuze ngo ukuntu nabibonye ngo nimba ari ihene. Nese gite mu byubahiro ngo ugomba wowe urakeka ari iki urabona ari isha urabona ari imbwa urabona ari iki urarenganya gitibo kuko Celestin yagiye kumubaza batari kwirinda ariko akagombye kuba icyo kibazo cyiza. None se ko nahanyuzemo umugenzi yavuye i Kigali njya kwirimba mu Kinini njya Muhanga nkatamwe ku kigo cya gisigaye guka imodoka ngenda zisuka mu irimbi ndagenda nzishyira mu irimbi ndaziragira. So babinyujije ku rukuta rwabo rwa Twitter nababwiye dushimira polisi rwose ku kazi mukora. Baragira bati mwiriwe Ndahiro mwakoze ku makuru mwaduhaye uwahohotewe yajyanywe kwa muganga ariko nabwiye bongeraho nyuma y'amasaha 3 n'iminota 20 byari kuba byiza ndetse n'ababikoze barimo gushakishwa n'inzego zibishinzwe. Murakoze cyane. Ayizakarwi w'u Rwanda aragira ati ariko abanyerondo ibwiriza ryo gukubita barihabwa n'uruhe rwego mwokabyaramwe. None se papi bahise bava mu modoka baracika bari bari mu modoka y'irondo yabajyanye bamaze kuroho baroshye imodoka y'irondo irabakomezanya ariko baraza kuvuga kuko abakozi bose babazwe barazwa bakuzwe ubwo rero abanyerondo rwose ngibi birakabije. Okay twereke yerekanye ejo bundi turagaruka Celestin akora ubusesenguzi kuri bari abantu baragira mu marimbi n'ingaruka bishobora kuzateza. Jonathan atubwire ingaruka abona bishobora kuzateza bitira mutse bidakumiriwe. Ese iki kibazo kiraterwa n'iki? Kiraterwa n'imiyoborere mibi. Iki kibazo hari bamudugudu bakizi uwakagara akabwira umunyamakuru ngo ndebye neza harye ni ihene wowe wabona gasarimbwa. Ariko so Eric technicien aho ngaho muri shiri turagusuhuje cyane. Eric tek umunyamakuru wacu mwiza cyane ubari kibisagara kada ari he muri weekend se ntuzi ko bagiye muri kariya buriya buriya ringororero kibazo harya ari ngororero ari ntuze se muhondo rekata none seri atuye mu majyepfo mu muri shiri none se ubu ngubari hari uri kanze kubwira umudugudu arimo nyine ndo oya niba ari muri Eric Tech ubu ngubu ari mu kagari ka Sheriye mu mudugudu wa Gatovu mu murenge wa Nkoto ni naho yubatse. Yagufotoye ifoto ngiyi Eric bakavanye arimo arakabirindura neza kutadufotoye iri muri y'ubugari
ufata se ubukiryo natwereke bwa bwa hariya inyama zigura 2500 hariya nzane gusura yuko nazigura so reka twihutishe gato kugira yerekeze kubijyanye na ba police yerekanye umuntu wejo bariya bacuzaga bacaguwa urebe ku nkuru ze yahise ariko papa sije nca kugira ikibazo cy'abateka mutwe bakomeje kwiyongera aha ni birimo guterwa n'iki Celestin ubuse biraterwa n'iki cyambere ijambo bita kubamba urarize oya kubamba nyine ngo niba wabonye akabwira abana ati papi ni umupolisi azaguha perimi amubambisha abanga babo tugiye kwifasha kuko ari bo dufite hafi nabo polisi yerekanye ku munsi wejo yes bakoresha cagu bajya kuzana cagu wa muri Kongo byandise batubwiraga aho mbabuza tuzana na karambare mwa bana ubundi bamwe bari baratangiye barabigize business bati tuzatugira gutya cyane tuteguriye inkuru ku buryo burambuye iteye irya mukanye turagaruka twita ba telefone imwe tunareba kuri iminota ntabwo yadukundira dufite iminota ibiri iminota ibiri niyo dusigaranye iyo ubyihoreje cyangwa se yiduhe uyiheduye igice bibaye byiza ukihutisha tukumva ubutumwa polisi nayibona nadushyira uruhande rumwe noneho bari abantu bakiri ku ruhande tubavugaho yego hanyuma dusesengura harakwirimba ikiriho nuko abanyarwanda bashakwiye kumenya kubera iki abantu bafata icyemezo cyo kuvuga ngo reka nkore bino byaha reka nkore buno bucuruzi burimo gukora ibyaha cyangwa se bunyuranyije n'amategeko ngo umunsi bamenye cyangwa bamfashe ndabizi nzabibazwa cyangwa nzabizira umuntu akabyiyemeza akabikora azi yuko azana bibazo cyangwa akabizira nk'uko nguko azi ko bitazaramba mu buryo bw'ibikoresho urare hano hariho abantu bashaka gutunga imiryango yabo bakoze ibiryo ubucuruzi butemewe agafata imodoka agafata moto hakagira abakomisiyoneri hakagira abahuza bikorwa abagenda baraho polisi iri ababwira bati iraha ngaha hamwe kwanyuramo mworoheje izo mbaraga zose ukazishyiramo uzi yuko umunsi wafashwe uzabibazwa uzabizira ndetse nibyo wakoze bikayimfabusa ntugire icyo ugeze ku muryango we nawe ntugire icyo wigezeho icyo nicyo kintu abanyarwanda baguhe kumva bakamenya ngirango niwe dukwiye gutinda ikindi rero waruvuze cyambere cyo kuvuga yuko mu by'ukuri aho ubucuruzi cyangwa se iriya magendo yaturukaga iriya myenda yacaguwa hari icyorezo cya covid byo niko bimeze urumva niba iyo myenda nibyo bicuruza byose bijya mu bwato bikaza bikarinda bijya mu modoka ababikoraho ababipakira ababigira gute bashobora kuba banduye covid na ikanduza abo bantu nabo bakaza bakanduza abandi ibyo binumvikana ko ariko bimeze ariko imbaraga zose zirashyirwamo zose zishoboka ku mipaka aho mu mazi kugira ngo mu by'ukuri turebe uburyo twakumira kino cyorezo ariko n'ubukangurambaga bukomeza kubibwira abantu ariko n'ababifatiwemo nk'aba ngaba tukabereka itangazamakuru n'abandi babikoraga babicikeho nabiteganyaga babireke ariko noneho nabifatiwemo bahanwa akomeza avuga ko aburira abandi ko turagarutse urakoze cyane Terezo buriya umuvugizi wa polisi abivuze neza cyane umuvugizi wa polisi aragira ati icyo nako ubutumwa bwabwumvishe abangaba bafata ngo cyane hari abantu bajya gushyira mu bwato abo bantu barazwi biragaragara abagira gute n'iki urumva so ngabara rero abo yerekanye murimo murabona abana bafashwe bacuruje caguwa bamurugaragira ati nimba ari inkuru nsekeje na nisase zitambara aze ajye kumvuza imbavu niriya nkuru yawe ni hene none se mbariza uruga w'amaboko nyari umwana cyangwa n'umuntu mukuru ariko Jonathan yaragiye ipapa ngo buvuye kuri GTA n'ibire gidozi nya turye mvange yarasize mbarasize atagutse inyama noneho umwana mbona wagira ngo imyaka ine wagira ngo mfite 12 So ngaye ngo ukore rero reka tubashimire mwese twabanye tubashimire kandi tubibutsa ko ikiganiro nk'iki n'ubutaho ni kucyumwa kuva saa 6 kugera saa 7 narinda kugera saa 8 uvuze kugera saa 7 saa 8 reka dusigemo iminota mike y'abagenzi bacu saa 10 imbararikire ikiganiro na meya w'akarere ka Nyanza abibaza ibibazo byose by'Inyanza mu birunde kuri meya ni wo mutwaro wanyu yikoreye azawuturira no muri studio turaba turi kumwe saa 10 cyane twizera ko n'ikindi gihe nitugutikene na uzitabira Felicite nawe ndagushimiye kandi tuzasubira neza ku cyumweru witeka barinde bye bye